ibintu byayago bigeze nako bigeze aho kugira ngo umuntu akomeze yongera intambara intambara wapi ahubwo bigeze aho kugira ngo umuntu wese azavuga ukuri ku kintu cyose kimuvugwaho niba ari wakoze amakosa asaba imbabazi azihabwe cyangwa se ntazihabwe Imana niho bigeze kugira ngo ibintu byayago birangire kuko no mujene nagashaka ko ibintu bikomeza wapi nawe yarabirambiwe ibintu byayago umbabarira aka kantu umuntu agashyira muri highlight iki kiganiro impamvu ndi hano no guclearing izina ryanjye ikintu ndi buvugire hano umuntu akaba gifiteho fact agasanga ndi kubeshya yemere kujya muri comment agatanga usibye ko nyine ntajya nsoma na comments buri ariko abantu babarere abantu nibo ba judging yemere kujya muri comments akavuga ati hano paza arabeshya ibintu byose ndi kubwire ni true story kuko ngiye ikintu umuntu yambrandinze turaza kubigarukaho naga ari byiza n'ubwo nabikunze niyo mpamvu nafashe umwanya avuga ati kanze nsukura izina ryanjye nubatse nejo buri nazahura n'umuntu akangirira nabi cyangwa akamfata nabi naje gukiyaringa izina ryanjye ariko mfite kuvuga full story Yeah. Munyaje akavuga ati naciye kumukameramana ariyo nzira nciyeho kugira ngo nkore mission yanjye ngo bari banumye bro nakibuka imvune zanjye muri concert yawe album launch ya Camp Kigali urabyibuka neza ko inshingano zose wari waziturekeye wakoze ibishoboka mbere ya concert ariko nk'umuhanzi wari ukeneye amahoro kugira ngo utegure neza uko uzaririmba igihe yago yakoze live hari ku cyumweru sinibuka amatariki neza byansaba kujya kureba muri kalendari ariko nta mwanya dufite narabyutse mu gitondo cya kare yagarambwiye ati ngwino ujyana umuhanzi wawe muri salo turaza gukora live tugende dupanga ibintu byose turi bivugeho point to point voice note ndazifite nge nago ndi bubahe nushaka umbwire nziguhe uzikire mu kiganiro oya nta kibazo abantu bazi ikigande baraza kwisobanurira cyamusobanurirana ndazifite nge tuvugana mu kigande bro mujama nambwira ati ngwino tujyana umuhanzi wawe muri salo tugende tugana point to point ibintu turi bivugeho n'ibiki kugira ngo live yacu biri clean nange nsa neza ndagenda of course nditegera njya kwa yago narambwira ati rekanze noge inze Namwe narimwandikiye no muri message let me take a shower ubundi nzi ndagenda ndamurindira dufata breakfast turagenda tujya muri salon ara kugishushu umujama ndashaka nsobanure scenario turi scenario kubintu yabivuze twageze muri salon first of all ni ku cyumweru abantu ku cyumweru murabizi ko abantu benshi baba batakoze baba badahari ariko nk'umuntu ukora muri salon abantu bashikeneye gutaha ibyangwe akabakabishyiraho fresh air umujama ukora retouche za zaramasunzu aramasunzu abakoze muri dreadlocks yari umurundi I think kubitewe na accent ye numvise sinabashe no kumona mu isura ngo twahura ndamenye ko yari yambaye agapfukamunwa undi mujama waconze yago kumucunga ni machine yari umuganda avuga ikiganiro byumva sasa ubwo byaje kugenda gute kugira ngo yago bamwandikire bamubwire yuko iyo case irimo aho ngaho yuko babutumye umusatsi nkomeze story twicaye aho ngaho urumva umujama yari amamagenda azana icyo ruhande rwa yago nyamara jewe Patrick nkuko babivuze niko nitwa binsabizihe mbaraga cyangwa binsabizihe kiguzi kuvuga ati iki kintu naragikoze wenda narashutwe wenda bampaye amafaranga nkemera icyaha nkasaba imbabazi hari ubutwari burenze ubwo ngubwo mani DC TV Rwanda Yo hello my beautiful people nizere komeze neza nizere komeze fresh wo muri hadi yatandukanye abari mu Rwanda buri hanze y'igihugu ubwo ndavuga wa diaspora muri rusange hope ko ibintu biri kugenda bidoinga fine nge nitwa Sot official na hii ni DC TV Rwanda twicaye rero tukatwicaye kuri Golden Gala na hantu heza cyane na hantu hameze sawa bafite sare y'ubukwe bafite bar resto bafite piscine ibikinisho by'abana sawa na massage ndetse na garden ya fresh ufite ubukwe ufite ibiro bitandukanye wabinyuza hano muri Golden Gala bakaba bakwakira bakagureza service nziza bahamagara kuri 0758 598 9939 cyangwa se umanuka hano Kicukiro ahitwa ku muyange house yitwa Tekira ubagire bakugezeho service nziza kandi zinoze ni muri ubwo buryo rero twakiriye Pazman hano kuri Golden Gala akaba ameze neza niba namubeshyeye Paz ameze fresh ameze neza nari ndashimye Imana urakomeye komeye cyane nangize ngo ndakubeshya ari gihe uje ubwira umuntu ngo ameze neza kandi umubeshyesha yanaburaye yange nago naburaye byagoranye kubera Imana nago naburaye Wavuye mu Bugande ryari se mukanya ni mugoroba nibwo nakubonaga muri Genesis Wavuye kwa ku cyumweru cyumweru Sande nibwo wageze KGL nibwo narindi KGL asa wundi huge man buzima bwaga bimeze bite yahe kubera ko buri andi mu bantu batakunze no gutembera cyane noneho muri bino bya East Africa bino yo gutembera East Africa wagiye utembera mu franga yahe kuyabuze uzakore budget yawe njewe nago nagenda kuri budget yanjye ari wowe ugiye gutembera ko ngiye Uganda ni nkari mu rugo uzakore budget yawe umbwire tugende ngutembereze
ubuzima bwawo bwagoroshye ndabizi kuzahakunda ubuzima bwawo bwagoroshye urumva twebwe hano mbona nibyo kurya bihenda ariko hariya niba ari ikintu gihendutse nibyo kurya na business ikorwa cyane ni ibyo kurya ucuruza ibyo kurya abantu benshi bicuruza ibyo kurya ku muhanda iyo business nabonye ikorwa cyane ubuzima bwawo bwagoroshye ntago ibintu bihenda kwambara iki ugeranyije n'ibya hano nyine eh abantu babi Kigali respect kabisa eh abantu babi Kigali kabisa uko wowe uri Kigali abasha kwigurira iPhone 10 na kanga nk'iyo yawe ndi kuvuga iyawe ariko wanije oya iyo ya telefone yawe nyerekane oya ma telefone basha kwigurira outfitting ingi ariko ubu cameraman aba yabyerekanye cyangwa bafite ishaze ubizi gute se ko ntabitiye ko njya numva abahungu ngo baca ahantu ngo bagatanga nka kaveni ngo bakabambika ngo full outfit ase uri awe bira bintu ubundi ubibonote shangiye niyo mpamvu menya ntajya nambara neza byarananiye nyine auziko njye njya ntekereza ibi 20 ushobora kwishyuramo umuntu ngakwambike yes nibyo nisaba kugira ngo use neza ariko harahantu tuba tuzi barangurira cyangwa se narazanya bugogo iki hari umuhungu bita Yangsi designer umusore twakuranye by the way Yangsi designer twarakoranye ni grand frère ariko twakuriye muri karitsi imwe ramuje nyine nagiye menye makuru y'ahantu barangurira azajya ngenda ngagenda ni nka usanga barangura ibintu kuri make ariko iyo wonye uduceri nyine ujya kubateza imbere ngo ngiye izi outfits zose nambaye nikaba kawazinyambitse kaba kasora muzi ntago muzi mujama bita kaba kukorera inyamirambo urabona uramara n'ucomoka mu rugunga gutyo kigera kuri 40 arakayetaje biteganye gutyo uzahitubonaho kabaka yego niyo wanyambitse ibibo niyo wambaye ishati niyo nayiguze n'iki gipantaro ebana mambo nari byiza kandi ni timbarandi iyo nayiguze ukwaye nandwo nayiguze actually it was a gift okay yeah from my ex yego ngo nabyumvisha aho bigana yego nari nyikubaza nyine kuri life ya UG ubona ubuzima bwa Uganda n'ubwo mu Rwanda ubikompaye ubona uri hejuru busaba igiciro kinini kugira ngo ubume ari ubuye Uganda ikintu cy'ambere cyo nagushobora kuhaba nta kintu ukora n'ahantu hose kwanze n'ahantu hose ariko hano I Kigali ni gushomere bwa gukubita kajya no mu nshuti zawe kabari hurya saa sita ariko Kampala babigoye kuko inshuti yawe ububa hano iyo yibera nkara hiryiriya ngo kuvana ukagirwa magana ukamuturanye kuko Uganda ni nini nyine ubwo kujya kumureba bisaba no gutega ubwo rero Uganda nyine ni ahantu ibintu byose nago bihenze nago ubuzima bwawe buhenze manje n'umuntu rwose wifitiye amafaranga ushaka gushora business ushora either gushora mu byo kurya ugashora mu myenda mu nkweto nibyo nabonye bitajya nyine Uganda ikintu cyose curuje kiragenda kuko byaba bimeze kose harabajama ngewe nzi benshi batunzwe bakagenda gafata amafaranga agashyira hariya kuko Uganda ni ahantu batajya birukana abantu ku mihanda ngo babazunguzaye iki buri umwe wese ari free to gukora business uri umuntu ugenda ukishyura umusoro ugaterera akantu kawe hariya ugahereza umuhungu agakora capati tuzajya kuverisa ku munsi nta nubwo byafata amafaranga arengeje 200,000 by'amanyarwanda budget yo gukora capati ku muhanda kubaka akazu k'ibati shyiraho imbaho ushatse udusahani 200,000 by'amanyarwanda narabikarikire tinze kabisa kwa business wagashingayo kagutunga yes ubundi ku bantu batakuzi pazo yamenyekanye cyane cyane muri Jens Comedy aho yakinanaga na Mavide ari Mavide and Pazo aho yakinanaga se bavuye ntabwo mperutse kubabona cyagenze bite nibindi bintu tuba turi mu bituba tuma business nyinshi wa muri kwagura cyangwa muri kwikorera narwo turi busy narwo ari kuvuga ngo turi kwikorera twa of course twagiye muri Jens Comedy naho nahuriye na Mavide buriya ku bantu batabizi Mavide buriya no kuba Mavide ari we ni kubera Jens Comedy kuko niho twazamukiye abantu baramumenya umuntu ari imana idasanzwe kwa acting of course yarayifite nanjye nkandika ama jokes nyine dukora duo yamamarira aho ngaho dukora Jens twa Jens kubera iyo mpano nyine yo kwa acting nanjye kugenda mbana nawe nagiye mbyiga gake ko nge nago nari nzi kwa acting singubeshye gake nyine turavuga ati katuje kuri YouTube naho dukora ka YouTube channel uze kugira turebe nyine tuko byavamo nuko rero turagenda duhugiye kuri YouTube channel kugamahirwe izi platform kubora Gen Z buri yari na platform nyine ni platform izamura abantu ukamenyekana ukaba wagira icyo umaza platform baguhaye kubera iyo Gen Z nyine abona nakazi kuri Power FM kuko ama video yizitangaza makuru mass communication nyina bona yakazi ndabyibuka kera twakoze stage muri Seka Live Power FM ya numutera nkunga mukuru wa Seka Live turabakoma bro
kuri stand up comedy yacu cyo gihe nayo narwaye turabakoma abantu baradutumira mu interview urumva njye nabwo nayo nabimenye nayo se mfata utwo duceri twanje banigiriye umusanze kwiri isi muhunga aramagara ati nyamara kuri po fm baradushaka nta nubwo naraye rwose nayo se ngaruka dukoze interview ndabwo se abajama nabo nyano bose ko nabo nyara maji wababwiye bakaguha na internship mani bamwe internship birangira abonye akazi ko numunyamakuru mwiza abantu mu late night kuva saa 2 kugeza saa 6 afite numunyamakuru mwiza izo platform rero tugenda tuzikoresha gutyo gutyo ariko besides that ngende umuntu ukunze kuba ndi mu bahanzi cyane bahanzi ko nge nkunda umuziki nzi kuririmba nani kintu nzi gukora mu muziki sinzi kwandika naki ariko nge nikundira umuziki I'm a music lover kabisa nunsa cyano wansanga n'udukuteri yego turirimba manyenda numva twasohotse nka ndirimbo ya Juno na Kemo meze neza cyane abantu ari abasaza kabisa respect yeah man ni du mukunzi w'umuziki nyine kuri uko gukunda umuziki byagiye bimuza n'abantu benshi bagiye batandukanye first of all nge nyiga muri Uganda nabyibukana on my primary level mfite imyaka 12 nibwo namenyanye na Eddie Kenzo akuko ndashaka kugakomozaho duhura first time maybe tutujyana nyine conversation iri long ndumva twari turi dekeza nibwo wambwiye story uburyo wamenyanye na Eddie Kenzo none nyine yifite amatsiko no kuguhostinga navuga no ndashaka kugira ngo naze kwinjira muri story y'uko uramenyanye na Eddie Kenzo kugeza nyine kuri level man muri close bya atari ugasanga uri umunyarwanda uzi ufite nyimo bantu man nuri umuhanzi nuri umuki wenda uri mu comedie ariko ndakeka nako kubura umukomedie byatuma ugirana umubano uri close n'umuhanzi kuri ibiri Said Hassan kuko ndabyibuka buriya comedy umubano wanjye na Eddie Kenzo na comedy ni ibintu bitandukanye nababanye cyane kuko ndabyibuka rimwe nagize amahirwe nje kuri Instagram yangize kubireba nagiye muri Uganda niti giti ya ga stage and boro bita muri nseko buseko abajama bita madrasa nkiko muri Uganda tutigitaga ga stage ni shuti za Kenzo Kenzo nanubwo yari planned kuza kuririmba ha boro ariko ni wa muntu yo muri inshuti yabonye akanyaraza ka entertaining abantu ba abagande niko bakora ntago ari nk'ibino byo mu Rwanda njye mbona abantu bagorana kurimba kuri concert ya mukagorana niyo mwa muri inshuti abagande bagira one love nyine nicyo n'ikintu nabonye muri Uganda yego man ndi backstage gutya na expecting nta namuvugishije nta namubwiye ko ndi muri Uganda cyakubona mbone dikenza nsanze backstage ubwo nawe mu gutungurwa abarambaje bro uri gukora iki backstage wewe niyo ngusanga muri show of course ushobora kuba waje kureba comedy ariko urakora iki backstage bivuze ngo ufite mo stage ndambwa bro ngewe bivuze ngo uri umuhanzi nyine uri backstage nase mbwa bro ngende umu comedian man ufite due comedy cyane mu Rwanda twubatse turi twaje hano guperformingira abantu kandi ntana namwirya icyo genda mwibutsa nanga ati ngewe ubu ngubu ni international n'umujama wanje tujya tubura gutuma twinshi mwaje guhura mute rero Kenzo twamenyanye 2012 ndabyibuka afite umutipe bita Dennis first of all man njewe ibintu byose ndi bivugire hano so tari impamvu nyinshi nagiye nkatira abanyamakuru benshi ugenda ukwepa uzigena guhamagari kubera kuri saga yanjye nawe byabaye ninjoro bibaye ngombwa ko bamwe mu nshuti zanjye z'abanyamakuru bamwe ngombwa ko tuganire ubundi sindi umuntu wo kubona muri interview ndi ngenyine impamvu ndi hano umbabarira aka kantu umuntu agashyire muri highlight iki kiganiro impamvu ndi hano n'ugu clearing izina ryanjye ikintu ndi buvugire hano umuntu akaba gifiteho fact agasanga ndi kubeshya yemereye kujya muri comment agatanga usibye ko nge ntajya nsoma na comments buri ariko abantu babarere babantu nibo bajudging yemereye kujya muri comments akavuga ati hano paza arabeshya ibintu byose ndi kubwire ni true story kuko ngiye ikintu umuntu yambrandinze turaza kubigarukaho naga ari byiza nanubwo nabikunze niyo mpamvu nafashe umwanya nkavuga ati kanze nsukura izina ryanjye nubatse nejo buri nazahura n'umuntu akangirira nabi cyase akamfata nabi hari abantu benshi bagiye banyataka DM zanje hari abantu benshi bagiye bamvugisha tusange tuziranye abandi bantu banzi neza nago bibagi bafashe umwanya wawe ngo bambaze kuri ibi bintu kuko nago babinziho nyine urabizi ko ntabikora niyo mpamvu manje kwikiriyaringa ndi gusukura izina ryanje ndi kuvugisha kuri nta kintu neze kubeshya hano imbere ya kamera zanje yego impamvu nahisemo gukorana ikiganiro nawe nuko wowe uri inshuti yanje uri inshuti yanje umuntu buriya tutaziranye nago twajya kuganira kuko yakubaza ibibazo biri na person cyangwa se akagu nyina akagushyiramo ama tips agutega ikiganiro ndashaka kibe clear nge nawe tuganire nuko tuziranye kandi aribyo nanjye nashatse ndimo ndahera mu mizi natangiye ku bintu byawe
muri comedy yawe muri rusange nza kubuzima n'ubyo wahuye mu na Eddy Kenzo kuko uburyo wahuye mu na Eddy Kenzo biri link nibyo aho bifite ahantu bihura n'ukuntu bagusobereje izina n'ibiki byose bifitenye link niyo mpamvu ndi kugenda bijyana step by step dukomeze n'ubuzima bwa na Eddy Kenzo uburyo mwahuye n'uburyo mwamenyanye yego ubwo Eddy Kenzo na 2012 si nakibuka neza class nari ndimo ariko nari ndi muri primary level abanyarwanda twasigaraga ku kigo kugira ngo twige icyongereza mu kibiruhuko bisanzwe twasigaraga ku kigo kugira ngo twige icyongereza sasa rero ibugande na hantu bigoye kubona ubusitani nk'ubu ngubu ubona ko abantu bagati haterera n'agapira bra kenze mu bantu bamuzi neza bazika kino umupira akunda ari naka video yigeza gukoramo Sicharos funga nange birabyaranungwe sinzika kino umupira kuri mani umujama ubwo ngubwo ntago nari muzi ndakubwiza ukuri sinari muzi hari umujama bita Muganzi Dennis Imran yabaye n'umusilam by the way big up on yourself if you happen to see this jaman ni nawe muntu ngiye nkeka ko ari we wampuje na Eddy Kenzo bwa mbere abandi bose bagiye bama links ntaziko na Kenzo nyibuka ariko niwe muntu nyine wa mbere watumye mpura na Eddy Kenzo ko ni wamuzanye ku kigo cyacu ndabyibukane niviriye kurya hivye kurya gasasaba burya muri Uganda baturusha isaha imwe ano mu Rwanda twaturi saa 6 baba ari saa 7 bivuze ngo ibugande barya saa 7 saba za ryo kuzo kurya nyine saa 6 ni saa 7 ya barya saa 7 abantu babizi barabizi neza nani viriye kurya umuntu yabaga afite isane n'iki kukagenda ukabyoza ukabibika neza muri mare yawe mu kiruhuko ubundi twaga twiga mwabishyiraga aho ngaho hari akaboro bari barubatse mwese mushyira amasahane yanyu mukaza buri wese picking yabonye ariko buri muntu yagiraga isane iri person abayibikiye mu kiruhuko rero ko twasigaga ngo twiga icyo cyongereza tubashe kujya kuri DT imwe nabandi bana twasanze aho ngaho ubwo rero tugasigara muri cyo kiruko rero Kenzo yajyaga kuri twitozo Kenzo ku bantu bamuzi avuga ko ari uwa Masaka Masaka niho nigaga yego Masaka niho nigaga ubwo rero kuri cyo kigo cyacu twagiraga akabuga gasa nkaho kameze neza karimo ibyatsi ubwo rero ikintu cyabaye Kenzo ndimo ndashaho ni viriya kurya ankubita umupira out of the blue ari gushota gutya shot rya danje menya arajye gutsinda n'igitego bakunda abantu bari kwikorera twitozo bro ndahwera ko ndiba nibuka neza umupira wamfashe hano ndahwera urumva nari ndi gucaho abantu bibuka twiganye murabizi kandi dufite ikibuga cyegeranye na dorotwari z'abakobwa kuri toilette z'abadorotwari z'abakobwa ebana nkubita umupira ngo hagati ya dorotwari z'abakobwa n'izamu nyine sahani yangirwaho ngaho baramungiza ndabyuka njyana muri town afata amafaranga ngurira two kurya adu snacks batuguriraga nk'abanyeshuri n'utwo kunywa tujuice du tri packed nabandi bana twa turi kumwe n'udufaranga duke nta muzi tazi ngo ninde cyo giye arataba yataratwara na BET 2012 ko BET yitwa 2014 niba tari na 5 bema very well bro ubwo ngubwo rero Kenzo arigendeye ariko twa dufite umwarimu bitaga Master Peter yakundaga kutuzana amakuru ya Kenzo yari na close kuri Dennis wongo nakubwiye uwo Dennis yari afite mama we yari yakuriye muri yo quartier afite mama we ucuruza kuri boutique bitaga Mchala Max Mrs Max ni nko kuvuga Mrs Max yari umugore wa Max nyine niyo wari mama wa Dennis wongo yego uwo Dennis niwe watumye wazanyaga Kenzo ku kibuga ku kigo cyacu uwo Master Peter ni nawe wari inshuti ya Dennis kuryo yatuzanaga amakuru ya Kenzo muri uka Kenzo arwana n'umuntu muri press conference niwe watuzaniye amakuru babafunze ariko n'ibyo umunsi umwe Uganda murabizi niwe watuzanyaga amakuru ya Kenzo ko yari close na Dennis. Ubwo rero Kenzo nangira kubona indirimbo ze. Ngaho stamina, ngaho super power, akubise City Aros. Ubwo ariko mana isi wa mujama. Mana akiyuka ibintu mujama yankoreye nubwo wenda yanyishoteye umupira, havuga uyu mujama kamwifanye nkundi indirimbo ze gutyo. Kwa dufite umwarimu, ari umwarimu urabona abantu biga muri interna. Hari ukuntu ba mufite dorotwari. Ariko izo dorotwari zikabaho umu metron ubacungira nyine ubamenyera ibyo byose ubabyutse biki ako akaba n'umwarimu baho ngaho maintaininga discipline yanyu kuryo muteje akavuya za kabakaruma hari umwarimu bitaga Master Musa yiyumviraga indirimbo za Eddy Kenzo gusa indirimbo mana nago nge nigeze niga indirimbo za Eddy Kenzo ngo nzifute mu mutwe kubera ko ndumufana we wapi nazifashe kubera ko nayo ganegereye wirwa gukubitana nazo umuryango winjira muri doro wari uyu afite icyumba aha ngagifite umuryango winjira muri doro n'undi usohoka hanze nge yagitana cyanjye kiranga nkazajya numva izo ndirimbo nkazifata mu mutwe zikabyuka zivuga n'inkorora zivuga nkazumva nuko nguko namenye Eddy Kenzo mukunda gutyo Kenzo noneho kuko abantu bari bazi ko mukunda nigarukira mu Rwanda 2015 ndangije primary level nza kwiga secondary level nayize hano mu Rwanda harantu yize tronkome hariya kwirebero mvayo njya kwiga A level ara mu Rugunga
niga electronics and services, electronic services. Branje ndu mutekinisiye mwiza. Telefone yawe yapfuye nayigukanikira, nzi kwinstala ama camera, nzi gukora ama laptop. Man, ibintu byose ni electronics. Abantu tuba dufite side hustles nyinshi zitandukanye. Ubwo Kenzo ngarutse mu Rwanda 2015, urumva nari mfite aga telefone k'amatushe na smartphone nari mfite. 2016 ngiye online, nibwo abajama bambwiye ati mujama umwe wabaga muri karitsi aho ngayiga na secondary tutuziranye ariko tutiga muri review. Arambwiye ati wori mu Rwanda twebwe Kenzo twabaye inshuti ze twirirwa tugenda iruhande rwo turya ku biceri ibye. Bereye neza wori aho ngaho. Ndabwa birashoboka. Arambwiye ati bro ngenda gufasha ikintu kimwe. Uracyari die hard wa idi Kenzo nkuko nari muzi. Ndabwa ati of course man. Nindirimbo ze zose zicacya ndazizi. Uri kubyumva? Man umujama arambwiye ati no wowe ngiye gukubita muri group ya Team Medic Kenzo gutyo gutyo ibindi byose information zagira zimenye bro bangubise muri group ubundi hari ibintu bitandukanye kuri Team Medic Kenzo ndakugenda gena nkubwire buri kintu cyose hari Team Medic Kenzo y'abafana be basanzwe nawe uyu munsi uvuze ngo urumufana bahita bagutama hari na Team Medic Kenzo gold y'abantu b'inkora mutima hakaba na big talent abantu baba muri big talent nabajyanama ba Kenzo se naba DJ be naba personal assistant biwe naba ambassadors biwe bagiye batandukanye naba mufata ama highlight naba photographer iyo niyo bita big talent ni management nyine yiwe navuye aho ngamo hasi muri Team Medic Kenzo ndazamuka mpaka kuri big talent ibyo bintu byabaye mu gihe gito ko Kenzo ngiye urumva nagiye ahanjya muri groupe abantu banzi nakoresha gu t-shirt kwa Edi Kenzo nubundi cyadufite turabitsi turi t-shirt koze nta muntu naduhaye turacyari kugorana n'amateka yanjye turabitse muri valise yanjye man ubwo jama rero aje muri 2022 simbukemo gakeye wenda twagiye tumenyana nka postinga akari postinga mbona nimero ye man kuri Instagram nari mfite Instagram kera bigeze kwiba yaramfollowinga ubu ngubu naga mfollowinga ariko nabwo nzabimubwira mfollowinge ko ni inshuti yanjye ya nari mfite Instagram nari mfite 2007 kera ntaratangira kuba umukomedie baransikamye nka babandi bose bajya babikora barayita bagagoheza ruringi ubwo rero Kenzo 2022 arazi yarafite gahunda yo kubuza mbizi yashatse no gukorana n'indirimbo yarambwiraga ati element wagwan nkamurabura arambwiye ati rero ndi gushaka gukora project mu Rwanda ariko ndabona Bruce ariwe muntu uri thirsty gukorana nanjye anytime from now tuzaza icyo gihe nari nyine umunyeshuri twari turi no muri period y'ibizami mana umujama nanamegana nari mfite bro yego ngo ndebe ibiri kujya mbere nyine ko Kenzo yageze i Kigali nigiriye gufunga inguna ahantu icyo gihe ndabyibuka nari kumwe n'umukobwa twakundanaga icyo gihe agiye cyiza cyavugisha ukuri nje nawe njya mbese agiye gufunga inguna yego dukomeze kuko yageze intango mu masaha 7 saa 8 kuri cyo afisa 9 noneho umuntu umwe aramamagara nimugoroba saa 12 imani saa 12 ya masaha yo kujya kwirebera umuntu mu mutiritana kavura kari kakiriwe kagwa nkura byibuke dikenzaza mu Rwanda kavura kari kaguye nka gutya nambaye igikoti mukobwa umwe aramamagara w'umunyarwanda nabo ba muri Team Dikenzo arambwiye ati se bite ni sawa ati se ko numva umeze nkaho nta makuru ufite biturije nkaho utazi ibyabaye nawe yasibiki ati papa ari mu Rwanda nyine bamwita papa Kenzo ati papa ari mu Rwanda ndambwira urabeshye ati nukuri ngo nagura ibyo makuru nahise nirukanka ntari nuka njya kureba umujama w'inshuti yanjye bita Chris Hart n'umuhanzi wabaga muri Decent Entertainment kwa muyoboke uramwibuka inshuti yanjye uri umujama nawe twarakuranye inshuti yanjye cyane mitanje yiwe kuko bagira wifi yewe ngiye kuri wifi cyo gihe ndabyuka nari mfite aka iPhone 6 tsanga jama yamamagaye yambuze Edi Kenzo yamamagaye yambuze ahantu hose yanchatse yambuze Instagram WhatsApp yanchatse yambuze icyo nahise nkora nahise muhamagara ngo urumva ba wenda bari batarafatisha internet ariko nagezeho nsanga bari bari kuri coding ko bageze mu Rwanda bakora ka interview aho ngaho bakimwakira na Bruce Melody bahita bajya kuri apartments yarakwirebera man icyo gihe singubeshye nari mfite ubukene pe nari nkubiswe yo umunyeshuri buraya agira ubukene mani kuko utagira utagira n'igihe cyo kugira ngo wihigire ibiceri mani ndabyibuka icyo gihe cyo koza kugamahirwe nahise mpamagara undi mujama nabonye yari yazanye na producer n'undi mujama bita Fick Love umufata ama video bagenda umu videographer we bagendana day to day
nawe ndamuhamagara na Stein producer nawe ndamuhamagara bisa nka batarafatisha internet aho bafatishije internet icyo gihe hari saa 12 internet bayifatishije nka saa 1 n'igice ya 2 jama barahamagaye nanone arambwa ati we you ndambwa ati ngende inyamirambo sinzi mwebwe ahantu muri ngo reka ngo sharing location witumenye ahantu bro nani jana nani mfite mu mfuka simubwi na man sinyambeshye nani jana nani mfite mu mfuka bro kubw'amahirwe ba marocation ibona ni kwirebera ahantu nzi nsanzwe ngo rya sport kwirebera hariya hafi no kwangira gasazi ya mwaterera mu apartments arabona uri amuhandu uzamukuvuye hepfo kimisange hara haboro ayi mu muhandu katagura arimo nakandi gakatamo gucyo kirenga bya bisimukuru utaratangira gutera cyakibwo arimo buhana nka butatu cyabone akambere rero hepfo gakatamo ebantu utaratangira guterera ama parisoma arango niho bari bari mba ndishimye cyane ngo nyijya kuri Google Map nahise mbona bira bisima bizamuka bro njya kureba onkre wanje w'umwogosha bita Jafeti haboro bita mu cyumba cy'ikonje niyo nakuriye ndangije ndambwa se bro kenza ari Kigali ko ndi hasi mbabare mu buciri arambwa ati rero na amafaranga mfitemo ahuka akira ngo kubita igihumbi mana bamaye igihumbi avuye iki gihumbi nako ngiye kugikoresha nzamuka n'amaguru kuva mu cyumba tugera mu yaraye kwirebero ni hafi cyane cyo gihe nabaga ari inyamirambo nyine ndamanuka njya kureba umujama onkre wanjye mita nzamuka gake gake kimisange nakavura karagwaga gake kuko naranyagiwe njya kureba Kenzo wanjye nyihagera umusekirita arambaza uje kureba iki namwanje kureba Kenzo arambwa ati rero hano harimo abastari nagara gukapinga ahubwo we hamagara umuntu aza gufata yego uta nihamagarira Fik Love ahitaza kumfata mani umujama ni nubwo mbere twahita tubonanye Fik Love twaravuganaga gusari wa love na tutaziranye mani urumva njye ningiye nk'umuntu ugiye kwirebera umustari wanjye nambaye n'agapira ka Eddie Kenzo Bruce Melody arabyibuka ko icyo gihe yari ahari na BGC uri umufata ama video bigisana n'amafoto yanjye atarama menshi cyane y'icyo gihe bro niyambariye agapira nyine kujya mu musaza mwibutse bro si ikintu cyanangaje nabaye nyinjira gutya haboro urumva nabanje gusuza Bruce Melody ko Bruce Melody we nabanje kugwira Kenzo Bruce Melody nta nubwo namubonaga mani singiye kukubeshya naramugwiriye ndamuhobera mani icyake ndakimena bro umufana bro ubwo Kenzo mba ndamugwiriye arambwira ati ubwo na Bruce mita musuhuza video na ifite hano na Bruce mita musuhuza arambwira ati ko wakuze mani mba shocked ndavuga ati umujama aracyanyibuka mani kuva 2012 duherukana aracyanyibuka ndavuga mani uracyanyibuka arambwira ati ndakwibuka ahubwo numva gurakana kuko njye mba mbona ari nk'ejo bundi ubwo jama turacirinze mani dusangira ibya ninjoro irandirimo nyora bari bayirangije buriya barayikoze na n'ikintu bongeye kuyikora bayikoveze ngo kuva saa 9 kugera nimugoroba icyo gihe nyine saa 12 ntaraza bro irarangira bararikodinga birarangira hasigaye akazi kaba producer tanga bari kwivibinga tu video turahari nico giye nange nari imari turasangira ibya ninjoro Bruce Melody aragenda mubi cyane nawe barajyana Made Beat nawe aragenda hasigara Kenzo producer n'umwogosha umuntu wari kogosha Kenzo n'umuntu ucunga aho ngaho umutekano waho ngaho nyine umushinzi ushinzwe izo apartments ariko yari yibereye we nyuma nandwe yari araho hafi urumva turasangiye twagize ute na twahaze vinze fan man nk'umuhungu ndasezera ngo ntahe Kenzo arambwa ati arasaze wowe hano na muntu n'umuzi hano dusigaranye nawe turabagande gusa wo dusigana sigara hano ikintu cyose twakenera cyangwa ikibazo twagira twakurabura ukaba wadufasha wuri uwa hano sigarana hano natwe kense niba ari ikibazo kirimo ayo mahirwe ninde wayitesha nahise nsigara aho ngaho ebana tumarana 1 week ibintu byagiye biba byose sindi bibicemo kubona nawe ndi kubangiriza oya n'impamvu n'impamvu tumarana 1 week irenga ho umunsi umwe niga wibuka ko tuni muri periode y'ibizami niga bari mu banye banyanikira bakambwa ati man wewe bere kumwe na Eddie Kenzo waje ukiga wa mwana we ubwo na James Comedy cyo gihe nibwo yari gutangira hari mu kwezi kwa gatatu 2022 ma video nawe ndari mu bantu bambwa ati bro reka kwirukanga inyuma y'abandi bantu zitwubaka amazina yacu dukore diyo ngo twabipanze ndabyuka na stage ya mbere twakoze Kenzo yari arina stage ya mbere ya James Comedy Kenzo yari arina ko naramusize uwo ni nawe munsi yago namuhaye location mubwira n'ahantu turi ndamudirectinga neza ibyapa aragenda asanga yo Eddie Kenzo yago yaje kureba Eddie Kenzo ari njye umukonnectinze ari nkanjye umuhaye location kuko Kenzo we ntabwo yari ari kwitaba bari abajama babibwiye kubafatisha yago nimbwo namuhaye nimbwo ya savinze nimero yanjye that day muha location ndanamurangira fresh njye ndico mu cyara njya gutangira stage ku itariki 23 ngira ngo yego z'ukwezi kwa gatatu 2022 yago abasavinze nimero yanjye gutyo Narinsanzwe muvugisha inshuti yanjye ndagufana watsandi watuvugana mu kigande ko mvuga ikigande njyewe buriya for our privacy ubundi narwo yago tujya tuvugana
ikinyarwanda kenshi keretse nyine bya bintu byananiranye mu kigande ubundi chat yange nawe ni ikigande gusa muri voice notes for our privacy gukura mu gene mu bintu yagiye acamo yagiye ahemekirwa n'abantu benshi gahambanirwa n'abantu benshi voice notes ze zisohoka njewe naranabivugiye bwa mbere tukitanya tuvuvana tujye tuvugana mu kigande kurakizi for our privacy yakubwo tubaye inshuti ndeba statistics arebe izanje man amenya post yange amenya ko ariko ubwo hagataho ngaho urumva yago mwari mwaramenyenyemo mbere yuko wende bya edikenzo bise yego kuko ni kuko yaranye hano mfite voice notes man ambira ati ndashaka umpuze na edikenzo ni inshuti yange ndabona ashobora kuba ari busy ndashaka kuza musuze gusa nta nubwo ari interview nchaka yago ni nakameze mani yago naga kuza kukureba ashaka interview ko ndabyuka no miss ishize tujye kureba wa mujama urwaye bita dizo the mix murwaye cancer dj twagiye yo ebana yarafite gahunda yo gukora nayo interview ku bintu byari byamuvuzweho by'umwana utaruwe ariko kubera ko nyine jama tarameze neza biba ngombwa ko baganira bisanzwe nk'abajama yego nago afite target yo gukoresha ikiganiro cyane ukaza no kureba Dickenzo na kamera yazanye ntanubwo yigeze amusaba interview na maniga nyine bisanzwe ubwo ngubwo Kenzo nyine abamubonye gutyo ndanambwira ati yo nago ngiye mari ariko next time we nanugaruka tuzaba turi kumwe tujyana ibintu gakeye gake noneho ubwo urumva wowe wabaye kiraro cyayago na Dickenzo cyane ahitana hera yuko umubano wawe na Yago uba ujya hejuru cyane kurutuko wari umeze mbere dukomeze nikomereza kariyeri yanjye na wakomeza ibye tuvugana sha nta kiganiro na kimwe twigeze gukorana na Yago muri kariyeri yacu nari umufana we tuvugana bisanzwe tuvugana bisanzwe kubera iyo one love rero nari ntaranabana n'inshuti na Yago ndabyibuka kwite muri 2023 umwaka uri kurangira Bina makumyana gatatu ya umwaka utararangira twari nko mu kwezi sinibuka cyetse ndebye mu makalendari ariko icyo gihari nibwo Seka Live yari iri kurangira itagi Seka Live yabanjirije ya nyuma twari twakozemo igihe bazanaga nuza igihe baheruka mu munyarwenya wo muri Eriko Mondi wo muri Kenya kiragiye twari twaperforminze stage nziza cyane ubwego twaravuganaga ariko tutarahuza duhurira mu nzira tarije nigeze gusangana imodoka yenda muhamagara ndambwa yo mbonya kamodoka kawe izito ke kuguha chance tukaganiramo gake ya nk'umuniga wanje arambwa ati nari bindi gukora interview ndindira aho ngaho mani magara ku muhanda eh mbege inkuba we magara ku muhanda ndamurindira like for 30 minutes jamaraza mfite na video cyaje na mfite to dreads nambaye dulag jamaraza dufatana ka video ebana rashyaga afite indi nshuro twari twarahuye igihe ba premiering urumva Kenzo yaraje tumara n'icyumweru kirenga mu munsi umwe indirimbo nasohotse Kenzo aragaruka icyo gihe yaranarwaye urabyibuka ba premieringira muri Urban Park hari mu gisiment abanyamakuru bose bari bahari na Bravan icyo gihe yaratarapfa mani imisi ya nyuma ngira ngo ya Bravan icyo gihe Kenzo arwaye icyo gihe nabwo Kenzo twari turi kumwe yago nibwo nongiye kumubona sasa ndamuha big up ndamusuhuza icyo gihe nari natangiye kariyeri binageze kure aransuza yigira mu modoka aragenda yego kuri uwo munsi rero kuri Seka Live yabanjirije ya nyuma iheruka kuba yago nibwo yanyandikiye arambwa ati yo bimeze bit yaramamagaye actually nanubwo yigeze anyanikira arambwa ati yo bimeze bit ni sawa uri hese ndi camp Kigali uracye mufite show yego twari dufite show ariko namaze guperforming niba amaze guperforming ase waje hano iwanje home tugacinga turi inshuti nago turahuza ngo tuganire nk'abajama umufana wanjye yego niwe waguhamagara niwe wanyihamagara yuko tuvugana yego ndacyabifite hano ndacyafite proofs hano bro ndagiye namfata kamoto nagiye naranahembwa mbira amavida yo ngiye kureba jama wanjye yago uze kwishyuza ndigendeye ndigendera yaguye ma video yarabizi ibintu giko ngiye abantu benshi ari abantu buri uve muri show dasuje abafana rije barakara abantu benshi narabasobanuriye yago ndagenda that night turaciringa arambaza nk'iki banza n'icyo kunywa yamaye location abwira n'umuzamwe ngana ndirectinge ndagenda ahantu yabaga nago nge na insanzwe nzika abantu kicukiro hano turi mu kagarama ariko yari yarahimutse ndagenda jama turasangira tubaza n'icyo kunywa jama turibwirana Mani yumva mine nyirumva yumva ikintu ntekereza reba n'ukuntu nactinga kuko ni umujama ukunda abantu bafite discipline abantu batabeshya mani muganiriza urugendo rwanje ukomeze ibiki turamenyana nyine yego 2023 ejo bundi narubwo ari kera ariko impamvu yakoze ibyo bintu n'ukubera urukundo na support namwerekaga mani iyo yarakanyihamagarira yago ni umuntu ukomeye cyane mani umuntu wakoze ibintu bikomeye nje mifata nk'ibyo gaciro umuntu kumpamagara ati ngwino tuganire that night turaciringa Mana amasaha aragera nka saa cyenda gutyo nitahira ni umuntu uryama atinze
no mugihe twabaga turi kumwe kenshi twabaga turi kumwe ninjoro yo twabaga turi mu kazi ibyo bivaho tukazajya nago nyine ndwari nk'urufunguzo inshuro nagiye we zari nyinshi cyane nyuma yaho ngaho nge kubwira urufunguzo rwo kugira ngiwe muhuri nduhuri turamenyanye anytime yaba nchaka nanone akampamagara udukora gutwa twose yakoze press conference suwejo album launch ari naho ngewe man twirengagiza ibintu byose yago yamvuzeho yes ni misunderstanding nanubwo ngo blaming ngewe nka puzzle nako ngo blaming birashoboka ko umuntu yaguha makuru atari aya nyayo kuri ngewe nge ndi hano kugira ngo nkiriyaringe izina ryanjye nge naravuze atuke mu jamani yagiye kuvuga ibi bintu nge nkabanzi ku mutima wanjye nta kintu nshinja bro reka niturize nta n'ikintu nzabitangaza n'abanyamakuru bamamagaye imbere urabizi ko nta kintu nigeze mbatangariza ndabyuka muri Suwejo album launch mu gutegurwa kwayo kuko nabwo atarayitegura man nge bibaye ngombwa ko mvugisha ukuri atarayitegura yarambwiye ati yo puzzle gino mu rugo tuganira nkuko bisanzwe ndabyuka turi kumwe turi guciringa one night arambwiye ati yo ndashaka gutegura album launch ndirimbo zanjye zibaze kuba nyinshi rabizi ndashaka gutegura album launch aba bajene barambabaje cyane nshobora kuzakorana n'abahanzi yambwiye ibintu numva n'ubusazi by the way nje hari ibintu nagiye nigira kuri yago man nakubwiye ikiganiro turakuzisha ukuri hari ibintu nagiye nigira kuri yago haha niyo wabutizera imana ku kigero gikomeye ushobora kwizera imana nimubwira ibi bintu kuko ni ukuri nago ndi kubeshye nimubwira ibi bintu uraza kumva ko ibi bintu koko byananjye byantushije nkavuga uyu mujama katabaho mujama yarambwiye ati arashaka gutegura igitaramo muri Kigali Arena ibintu nta muntu wari ubizi wenda n'abandi bantu bake babiwe bo ku ruhande niwe yagiye abibwiye Kigali Arena nk'umuntu usanzwe cyumva icyo kintu bitawumva ko umuntu yafashe decision y'ubusazi ariko ya my facts numva ko yanayikubita akayuzuza ikarenga yarambwiye ati njye ndashaka kuronshinga album yanjye nkahamagara abagabo twakoranye indirimbo nkahamagara ikintu cyanyemeje nyine ko ibyo bintu bishoboka yego sinzi uko byagenze ngo bibe tuyikorere muri Camp Kigali ntabwo byo binsobanureho cyane ariko nzi ko ngiye wundi purpose yari kuri ronshinga muri Kigali Arena man namuciye mu ijambo nambwiye ati yo bro nakuciye mu ijambo Kigali Arena urumva wayuzuza man aranseka cyane aranga atari kwa cyana uri wiki kwa ko nagiye yavuga nyine kwa cyana uri wiki aranga ati urabona ngiye ngo rumuziki kugira ngo nshimishe abantu ngiye ngo rumuziki kugira nyine ngo rumuziki kuko ngukunda kuko ngushoboye ngiye niyo nahamagara ababyeyi banje bafamilie banje namwe amaniga yanye nka baririmbira that's it nago naniwe kwishyura BK Arena nago naniwe gutegura igitaramo ndabishoboye icyo giye nibwo niwe munsi ngiye natinye yego ndavuga ati mujama ashaka kuba risk taker ha nk'umuntu nyine urabyumva nahise mifata nk'ibisanzwe ndituriza ndavuga kandi ndiri kizakorwa mujamara diringa adirinze na arena sinzi ibyavuyemo ariko nashidutse ariko ngo ati ebana show yacu za Amerika muri Camp Kigali man kuba organize ngiye ndi kubasobanurira urugendo rwanjye kugira ngo mwumve kuri kwihishe ku atari bya bindi yaje akavuga ngo naraje nca ku cameraman we ngo ndi kuri mission bro na mbere yuko uza mu biganiro na mbere yuko usubira muri ibi bintu byose bro twari turi kumwe twajyanye Uganda gushutinga indirimbo yitwa Visa V bro aho se sinari ndi kukuyihomaho bro cyangwa twari inshuti ngiye warambwiraga yo tujyane Kampala yes mfite ku mafaranga tujyane uri kubyumva birahamwe navuga ngo turaza kubinyuramo by the way katubinyuremo ubwo mujama arambwira ati uko twagenda guduwe ngiye akundaga kumpamagara ninjoro yiviriye mu kazi ari stress free nta kibazo afite tukaganira nk'abaja arambwira ati Camp Kigali niyo ngiye gutegura igitaramo cyanjye urumva bwa mbere yarambwiye ati azahamagara ketchup on the chips wa Nigeria atumire Rude Boy niba bishoboka atumire Palace of Uganda atumire Wyke Bender atumire Le Vixen na Eddie Kenzo niba bikunda of course nani mfite kumufasha kuri Eddie Kenzo kuko Eddie Kenzo yobesha naga ari bya bintu byo kuza hano gutwika nge sinjya ntwika na n'umuntu muzumva ugendana na yagu gitwika pe kuko yamenye kukunda ibintu byo gutwika ukuntu itandukanye nawe kuko n'umuntu utagira amaplanka nk'uko abivuga nago abeshya sinzi ibintu byo gutwika nago naza hano ngo nishyire hanze mvuge ngo nagiye kureba Eddie Kenzo mfite inote y'igihumbi mvuga nimo ndatwika bro bikubyumva nago ngengamije kubeshya yego umujama Kenzo turamaniga kuburyo unashaka access abantu bose barabizi abahanzi benshi barabizi mwese nago ndi buma mentioninge murabizi mwagiye munyuraho tukagira nibyo dupanga abantu b'i Burundi mwumva ikinyarwanda murabizi ibyo mvuga John Lats urabizi
ma projects twapanze nabandi baje ama ku ruhande barabizi ko Kenzo nyine yushaka kumucaho bishobora kukorohera unyuzeho ko ngiye waranyumva ndi kubyumva muje mugurumva nari kumufasha kuri Kenzo na wagati gitarabandi bose kandi buri ufite Kenzo babayikibenda na baparasu bafite bose yego kuko barabajama nabajamanzi bataba darana against him bamwumva binshutize dupanze album launch mani habaye bizazane niyo mpamvu mbabwira ati yago niba ko kasenga imana imana asenga muzayitinye nge natinye yago kubera album launch ya yago yatumye nubaha yago ndanamutinya kurushaho ninya n'imana kurushaho yagategura album launch rabizi ibintu byabaye habayeho ibintu by'amasaga byagiye bivugwa hagati n'abantu bagiye barwanagana bro album launch iraba ndabyibuka mani nge naje gukliaringa zina ryanje ariko mfite kuvuga full story Mwenye aja kafuga tinachie kumukamira maana riyo nzina nchie kugira ngo ngore mission yanye. Mubari banu mye bro. Na kibu kimvune zanje muri konseri yawe. Album launch ya Camp Kigali. Urabyibuka neza k'inshingano zose wari wazitureke. Wakoze ibishoboka mbere ya konseri. Ariko nk'umuhanzi wari ukeneye amahoro kugira ngo utegure neza uko uzaririmba. Urabizi ibintu byose twagiye dukora mani. Ndabyuka mu gitondo cya kare. Abantu bakurikirana yago. Barabizi umukobwa bakundana icyo gihe bitaga Monia bibaye ngombwa ko mbivuga nago byari ngombwa I'm sorry even to enter your privacy bro yigeze gupostinga umukobwa barakolaboratinga kuri Instagram wari umunyamakuru urabizi uwo mukobwa twarabyukanye mu gitondo nge natandukanye na Yago saa 9 album launch iri mu gitondo nandukana na Yago saa 9 sinago nigeze ndyama petit frère wanjye arabizi ntago nigeze ndyama mbyuka mu gitondo tujya kwishyura venue turwana no kwishyura venue kuko nago yari yishyuye man inawe muntu nabonye ukora igitaramo venue tishyuye kuko ni imana yakoze ibintu bye nkuko abyivugireje bundi yarabyisobanuri nago ndaza hano kuvuga ikintu kitavuzwe yego bro ndabyuka urabona kuri kimvura iri kugwa kana kwavura gakeya imvura yaranyagiye mu gitondo sinibuka amasaha yaranyagiye ndi kujya tujye gufata amafaranga ahantu biba nangombwe kaho nari mvuye bwa nyuma nyeva kuyafata ngenda nagiye namaguru hari munsi ya Simba supermarket hano hakorera hari station y'ukuntu hepfo yawo sinzi boli icuruza ibintu bya sport haba y'inshuti ya yago mujama wamuye amafaranga icyo gihe njya kuyashyira kuri AND bank nishyura venue bro kubera na stress nyinshi nibagirwa no gushyiraho yago tv show cyangwa se nyarwaya inosa nshyiraho izina ryanjye Ishimwe Patrick ariko ibyo nani ikibazo amafoto ndayafite bro Mani izo mvune zose umuntu akagerekaho mani tukonsera abantu bari barimo barabizi we wari uhari namba ya gasengeri n'ikabutura abahanzi bose twinjiranye n'iyo rode bari banshinze barabizi sound check mu gitondo twari turi kumwe uri kubyumva sound check ijya kuba mu gitondo twari turi kumwe ama video arahari ibimenyetso birahari mani yago dukora na gutyo konseri irarangira ni konseri ye n'icyo kintu mvuga ko cyamvunye cyane abantu bari barimo ba Mustafa Kido Womonia amuba bounce umuntu wari kuri ya bounce mubi cyane arabizi nta kintu ndi bubeshye abantu bagendaga iruhande rwa yago murabizi nari marifo man I was there for you my brother I was there for you nanubwo ne expecting akakuza umuntu akavuga ibintu nkabiriya kuri njewe man of course habayo misunderstanding wahawe false information man nje bino bavuga ngo byo sinje hano gusaba imbabazi my brother nako nasaba imbabazi ikintu ntakoze nako nasaba imbabazi ikintu umutima wanje utancira urubanza ndi hano gukliaringa izina ryanje ryandujwe kumblandinga nk'umurozi nk'umugambanyi ntara kubagambaniya from 2022 up to now ni ikintu kitanshimishije yego uri kubyumva ubwo mubano wanyu urakomeza konseri irarangiye durakomeje tubinshuti amafaranga akuye muri konseri nubwo uvuga ngo ngiye ngo wamaga ku mafaranga bro ibintu bivuze ndeba muri kamera ntarebe umunyamakuru ntarebe iki iyi video uzayibona wowe ubwawe urabizi ko nta mafaranga urama kuva wabaho uvuga ati yo pazo akira aya mafaranga ndayaguhaye nishimwe cyangwa se nawe ugira utuntu wikorera kuba twaganira ko mfite ubukene muri ghetto cyangwa se wese nago wajya kubimbwira my brother uvuga ngo ubukene burezi iki nago uri gukora what and what unze ndondogore man uri kubyumva man umujama na mafaranga yenzi bro niba hari utange proof nago kongo ari kuguha umukoro ari kutange proof I'm clearing everything wamvuze Ini party yanjye bumvise party yawe ini party yanjye bro konseri irarangiye dukomeje kuba inshuti dupanze ibintu byinshi habayeho gusinyira ikibanze ejo bundi urabyibuka twari turi kumwe mani kuva kuri transport yanjye njya kumureba cyase njya ha boro ibiki byose usibyeho twagendanaga mu modoka mufata ama highlights apostinga ama credits biriho kuri Instagram ye byose
kuko nje ndi wa nzino kweditinga gukora ama videos man nkoresha telefone dukora nje na ma video na pazo nitwe tuyishutingira man numukameraman afite right now nuwa mwibye YouTube channel nige wabonye atari kweditinga ibintu neza nambwa ati yo mujama naga ari gukora kazi kacu neza harimo ubutinde of course biri gukorwa nabi dushaka undi muntu ndigomwa nza muntu umukameraman wanje vare vare ni nawe watumye nge nawe tumenya nawe sort vare ubu ngubu niwe umukameraman wa yago namukuye muri brand yanje niwe waditingaga amaboro yanje kana ya uploading man mukura muri brand yanje ndamwigomwa muhereza umujama ngaje mukorera ibintu byiwe neza numunsi ari kuvuga ko naciye ku cameraman we kugira ngo mission ibari avuga ko bari barantumye ngo igende neza uri kubyumva bro na mu gihe cyose namaranye na yago nawe urabizi man na make inze shuwa ka kazi kawe kagenda neza ntacyo ne expectinga nta amafaranga ne expectinga urabizi wabo guma promises nyinshi ariko izo promises nazo nabonaga uri kubyumva nago ngende umuntu wakugambanira for all that long njewe ndi hano kwikiriyaringa ku bantu batanze abantu banzi barabizi ko ibintu ntabikora abantu bose banzi abantu batanze sava n'abantu banyandikiraga by the way kangiriyaringa ikintu utazi imana ibingibi ndabivuga nk'ukuri kuko ibintu byo nagize nabigizemo uruhare mbifitiye na proofs mfite ama voice note y'ikigande njewe na yago dupanga gukora big energy uyu munsi muri kunyataka muza inbox zanje comments za post yanje muntuka bro nago bira bintu bimbabaza namabamare nubwoba mutagira ngo biranambabaze nago umuzungu wakoze imbunda numvishe ngo nawe yaramurashe uri kubyumva rero itsinda nagize uruhare ariko kugira ngo ribeho umujama naramwicaje ndavuga yo bro wowe ufite abantu benshi barakurwanyije ufite abantu bagukunda man bazi kuvugisha ukuri bazi kuri umuntu mwiza abo bantu bahe facts na proofs ubahe ukuri kutuma bakurwanirira hutari niho big energy yavuye voice notes ndazifite wowe urabizi man niho big energy yavuye rero uyu munsi niba bari kunyataka baza dm yanjye narambiwe kubasubiza umunsiga nsiba message zanjye tigenzi wa message zanyu batanze yago yavuze hando yanjye kuri Instagram muza hari nabantu ubona afite abafollowers bane hari nabantu baca mu tu emails twa fake ari inshuti zawe za hafi yo nge narababwiye ndeka mbabere na clear mu bintu byatumye mbi ruhande rwa yago nuko showbiz nyizi nuko nange mfite ubwenge bwanyu nuko mfite idea nzima namuhaga hari ibintu byinshi nagiye mubuza gukora kugira ngo bidakomeza kwanduza izina rye mani abantu benshi bagiye bamuvugaho kuko ni umuntu utajya uheza buriye ni umuntu utajya uheza impamvu adaheza ni nayo mpamvu iri gutuma mu bintu bimwe na bimwe agenda avuga birimo n'amakosa uri kubyumva kuko niba ushobora kuzana amakuru baguhaye utayakorezeho research ari nk'ibyo nk'ibingibi ndi kuzira ni ikintu kigaragaza ko wumva amabwire utakoze research wowe umuntu wese wakugiriye nabi cyase mwagize misunderstanding natangajwe kubona cyane hari abasani twagendaga nge nawe turi kumwe tuganira dusangira nta kibazo mufitanye ukaza hano kubavuga uvuga ngo ni ntashima ngo ni ibiki mani bibabaje cyane ngenzi ko nta kibazo mwari mufitanye bro ni ibintu bigiye bibabaje mani rero umujama nge aba ba big energy banyataka aba ba big energy ndagira ngo mbabwire ko big energy ni idea mu bantu bamwe bagize idea yo kugira big energy bayo nange ndimo rero kunyataka kwanyu nacyo bimbwiye product se wagize idea yo kugira ngo ije hanze yakubabaza iti ahubwo wakishima niba mwara support inzu mujene abantu bamwe bakaba barahagatse ibintu kuri social media bakora bitari byiza bimubitubifashijwemo namwe se nababazwa n'iki se munyataka itsoke na njye abantu benshi mwanyandikiye murabizi narabwiye ngo narabaga message imwe naho gati njyewe niba utanzi you are free to judge ariko ntuzigere ucira umuntu rubanze umuntu utazi kirazira nta na rimwe nari nagaragara muri interviews nari kumwe na Mavide kuko ni brand yanjye twiyubakiye ariko ngo byabaye ngombwa nabonye no kuri post zanjye ziwe mwatangiye kuvuga ngo uwo murozi mugendana ngo umugambanye yo abantu ngiye banzi neza nago bazi ko nagambana nago basi nibyo kwiproving baranzi neza niyo mpamvu abantu ngiye tutaziranye nirinze no kuganira nabo abantu benshi murabizi mwanyandikiye munsaba ibiganiro baje bamvugaho information b'abanyamakuru ninjoro ari niwo nayindwanye nawe ashaka kumenyera z'ibintu bibiri yagiye kumvugaho tanga amakuru yanjye ataraya nyayo yo ndi hano gukliyaringa izina ryanjye yego pazo utubwira urugendo rwawe guhera kwa Edikenzo ndetse naho waje kumenyana na yago biturutse muri Edikenzo ahanini cyane sasa ejo bundi twabonye mu kiganiro yago yakoze yamenshuninzemo yuko washobora kuba waramugambaniye ngo abantu bagutumye ngo ugende ufate umusatsi wa yago then
ngubahereze bagiye gupima DNA nubwo wenda abantu benshi babyitiranyije n'amarozi ngo warugiye ku murugo ariko nge numvishemo yuko yari ngo bari bagutumye umusatsi kugira ngo ugiye gupima DNA ese mu byukuri hari umubano wihariye cyangwa se hari umubano ugiranye n'abantu bagutumye yamentionizemo ko bagutumye ni Dabiju na Brenda hari umubano wihariye ugirana na Brenda na Dabiju ku buryo wenda abantu shora ku kubishingiraho bavuga bati koko ku mugani ibintu yagari kuvuga nibyo njewe kintu nakubwira cyo kuri ibyo bintu nta mubano wihariye mfitanye nabo bantu uri kubyumva nta muhano wihariye mfitanye nabo bantu mu kiganiro nakoze ku Nyarwanda nabwiye abantu bavuga ati uwo Dabiju ntago tuziranye ara ndamuzi kuko yavuzwe nigeze no kumubona Antonova Premier League ibintu bye na waranzi kuko nashyizwe mu gatebo kamwe nawe ngabantu bashatse kuzana mu musatsi wa nuza wa yago ariko ntago tuziranye naba mbeshye mvuze ngo Dabiju turaziranye pe naba mbeshye uwo Brenda arabizi Brenda arabizi afata nimero yange from day one Snapchat iki ndetse no mu bintu nazize n'ibyo nyamara ncaga gukiriyaringa ibi bintu njewe yago tujya kwiyogoshesha by the way reka mvuge ino story ukuntu yagenze apana ibintu abantu baza kubeshya umuntu akaza akakubeshyera maningo yaragocungaga ngo ibiki n'ibiki izo ndyoshya nkuru first of all wewe kuvuga ngo umuntu w'umugabo ngo nari inyariye wowe ni inyarira wowe ku itariki 27 z'ukwezi kwa June abari mu kwezi kwa gatandatu right ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu hari abaye Jens Comedy nibwo nashkwanye na yago nibwo nagiye kwa yago nsigayo inkweto za sandals mfata inkweto zanje mita nkomeza direct muri Jens abantu twaturi kumwe muri Jens mwumvise cyahari kizinga kinkari mwambonyeho wakuza uvuga ngo umuntu w'umugabo yari inyariye naniso akamana yange manye ngasani we umuntu w'umugabo kwinyarira mani kwinyarira bro nani soni we twari twicaye nyima ni jambo n'umuntu otumwe ngo ngira ikintu nkubwira unyiruka ni wawe umaze kumenya ko mvugana nabo bantu kuri Snapchat njewe ku itariki igiye yago yakoze live hari ku cyumweru sinibuka amatariki neza byanze bakujya kuri muri kalendari ariko nta mwanya dufite narabyutse mu gitondo cya kare yagarambwiye ati ngwino ujyana umuhanzi wawe muri salo turaza gukora live tugende dupanga ibintu byose turi bivugeho point to point voice note ndazifite nge nago ndi bubahe nushaka umbwire nziguhe uzikire mu kiganiro oya nakibaza abantu bazi kigande baraza kwisobanurira cyamusobanurirana ndazifite nge tuvugana mu kigande bro mujama nambwa ati ngwino tujyana umuhanzi wa muri salo tugende tugana point to point ibintu turi bivugaho nibiki kugira ngo live yacu biri clean nange nsa neza ndagenda of course nditegera njya kwa yago narambwa ati rekanze noge inze namwe narimwandikiye no muri message let me take a shower ubundi nze ndagenda ndamurindira dufata breakfast turagenda tujya muri salo ara kugishushu umujama ndashaka nsobanure scenario turi scenario kubintu yabivuze twageze muri salo first of all ni ku cyumweru abantu ku cyumweru murabizi ko abantu benshi baba batakoze baba badahari ariko nk'umuntu ukora muri salo abantu bashikeneye gutaha ibyangwe akabashyiraho fresheri umujama ukora retouche za ari amasunzu abakoze muri dreadlocks yari umurundi I think kubitewe na accent ye numvise sinabashe no kumona mu isura ngo twahura ndamenye ko yari yambaye agapfukamunwa undi mujama wacunze yago kumucunga ni imashini yari umuganda avuga ikigande kubyumva abantu nasanze muri iyo salo abandi nasanzemo sinabitayeho kuko twasanze imana bake cyane bari abantu muri iyo salo ashobora kuba harimo nk'abantu batandatu abo babiri bakoreye umuntu nabo undi muntu bakoreraga wenda n'abandi bari barimo aho sinitegereje neza nk'uko ubona uriya mukameramani hari yicaye tuvuge ko yago yicaye ahangaha nicaye naye nicaye hari ku ntebe y'abantu bategererezaho kwa ku ntebe y'abakiriye baba yicayeho yago bamwicaza ahangaha ahantu ntanamureba uri kubyumva umujama yabwiye yago ati buretse yago yabaye ari kuri phone tuzaza tuvugana areba gutya kazayambwiye ati yo ibi umujama agiye kumukorera retouche yarampamaga I saw you to the living god mani nago ngende bubeshye nkuko wagiye kumbeshyera ukavuga n'ibintu utibuka mani umujama yarambwiye ati ngwino wicare iruhande rw'ijama yawe aho ngaho uri ni kure ndabona muri kuganira wo kuba board ibi bintu niba tarabivuze koko yago uzaza ubivuguruze nkuko wavuze ngo nzaze nihakana ibi bintu uzaza ubivuguruze n'uwo mujama hakorera hazi nge nagenda off camera nkabimubaza nkaruhuka umutima wanjye kuko abantu benshi nagiye mbabahamagara yabo natasha mumbwirana nazi naramwihamagariye arabizi ndambwira ati kuko kubera iki watuma utanga amakuru yatuma nshwana n'inshuti yanjye byarambabaje mani byarambabaje nago nababajwe n'ibyo bamvuzeho nago nababajwe n'ibintu bankizeho bambeshyeye nababajwe no gushwana n'inshuti yanjye mani umuntu mani wa mani mu kigande bavuga ngo gusasira umuntu wawe umubiri umuntu wasasiye umubiri wawe mani ko wamwashwana mani
umuntu byaba ngombwa kunamenera maraso niga ya kugira umuntu agushwanishe nawe Natasha arabizi namuhamagaye mbabaye nashatse nimero yo mpaka nyibonye ndamwihamagarira icyo giye ashaka no kunkapinga kubera discipline navuganye nawe byabaye ngombwa kanyumva arambaga ati rero ibintu byabaye uzabibaze Brenda kuko ayo magambo yose niyo wajya guyambwira nanjye uko yayambwiye niko nabwiye yago uri kubyumva sasa ubwo byaje kugenda gute kugira ngo yago bamwandikire bamubwire yuko iyo case irimo aho ngaho yuko bagutumye umusatsi nkomeze story twicaye aho ngaho urumva umujama yaramamaga ndaza nicara iruhande rwayo nyamara we yavuze ko ngo umujama yambwiye ngo nimva aho ngo nge hakomane umuntu mwazanye muri saro ako duje dushyira no mu gaciro tuvugishe n'ukuri umuntu mwazanye muri saro ahantu nicaye nta mukiriyo hari ngo bari kumukorera nta nubwo bakiriya babuze aho babakorera yamamagaye nicara aho ngaho okay tureka ko tayana yanamamagaye akangiruka naho ngaho nige kwicara ngo kunebe bakirira ngo nigereze which kind of respect is that nazanye n'umuntu umuntu uri gukorera twazanye abantu mujye mushyira muri logique mutekereza ibintu mushyiremo n'ubwenge mureka kumva amagambo gusa ngiye bitewe n'ukuntu abantu bagiye nagiye mbasubiza abantu benshi bakagenda bangarukira bagashyira mu gaciro hari abantu babashije kunyumva mu DMs yanjye bakavuga ko serata abana mugani na mpamvu yo kujudging part y'umuntu bitewe n'ibyo umuntu yavuze ikindi cyakabiri icyo ndagiclearinze cyo kuvuga ngo bamvanye ngahantu ngo twahe twegeranye ngo ndabyanga uri kubyumva icyo ndagiclearinze umujama niwe wanyihamagariye ngo no kuba bo nze nicaranye nawe nyicaraho ngaho batarambika yaga igitambaro batarakimwambika yakuyemo rinete izo rinete avuga yandeberagamo ngo ncunga umusatsi we bro yakuyemo rinete arazima you remember very well wari wambaye rinete sinibuka niba ari Balenciaga za brown wambara mfite video hano iyo video ni nayo nazize kuko iyo video nayi postinze turi mu nzira turi kuza uwo Brenda arambaza ngo yo we numuhanse wa none numugiye hehera namwe tugiye muri saro kuyogoshesha tuze dukore live tubatemo kandi nawe turagutamo tegereza ibyo turi bugutemo nuko Snapchat wende ibintu bisibamo niyo mahirwe makeye icyo nicyo nazize bro icyo kuvugaho tugiye kandi koko nawe soti uramuse wumvise ngaya masa ubuturisanga api Sininga saa 9 cyangwa saa 10. Uramuse wumvise ngaya masaha wari uri gukorana ikiganiro na Pazo. Umuntu ubikubaje atarahari wahita utangira kwibaza ninde wabimubwiye. Either Pazo cyangwa se umukameramani. Nta wundi muntu hano turi kumwe. Bikubyumva. Wahita utangira kwibaza. Ibyo bintu byose abavuga ngo yabimenye ngo agasuzugura Satani. Cyo koza mugira. Ubwo tukiraho ngaho niba mbyumvise neza. Wazize Snapchat wafashe muri mu modoka? Turi mu modoka. Mugiye hehe? Tugiye kuri sa. Ubwo uyipostinze ndabije barayibonye. Ni Brenda already nini n'inshuti yanjye n'ubwo kuri Snapchat sindana mu blog. Ni Brenda barayibonye. Arayibonye. Abaravuze ati we ni kujya ni muhanzo. Ubwo twibukiranye neza abantu bari bategereje live kugira icyo cyumweru. Twibukiranye neza uburyo nimero yawe Brenda yaje kuyifatamo. Yego. Brenda yaje gufatamo nimero yawe ati. Brenda tamusanze the case by that time. Urumva namusanze sinza hano we yaranze ariko nge sinari muzi ibintu bya YouTube nge sinjyana nabirewe naje kumenya ko ari we nyine uri muri saga z'inshuti yange nyuma ubwo rero ubwo mwabaye inshuti mbere yuko namenya yuko ari muri saga kuri telefone apana ku inshuti ngo turavugana ngo turahura yego kuri telefone nawe yarabyivugiye mu kiganiro yakweze kwa Bad Drama ugende ugifollowing ucyumve neza ugihe umwanya ndagusabye mani so tubikore ubikore yabiclearinze neza kuko hano ibintu byayago bigeze nago bigezaho kugira ngo umuntu akomeze yongere intambara wapi ahubwo bigezaho kugira ngo umuntu wese azavuga ukuri ku kintu cyose kimuvugwaho niba ari wakoze amakosa asaba imbabazi azihabwe cyangwa se ntazihabwe Imana niho bigeze kugira ngo ibintu byayago birangire kuko no mujene nagashaka ko ibi bintu bikomeza wapi nawe yarabirambiwe ko ibintu byageze naho umuntu mana ahunga akagenda mana byajemo ibintu byinshi cyane nuko ubwo video borayi postinze kuri Snapchat benda mwamenyanye wenda ashize igihe uza no kumenya yuko of course yufashe nimero yange na usaye kuri Snapchat singufite yego uhitubona n'umuntu unyiruka mwadinga kuri Snapchat nuko tubincuti kandi kuba umuntu afitanye ikibazo n'umuntu sinumva ko ari impamvu yo kugira ngo ngiye tubabanze of course nago Brenda turi close kwa twavugana kuri telefone cyangwa se kuri Snapchat it's not a problem nge simbi baranga ikibazo wena niba ari cyo cyana koze ngisaba imbabazi kuba inshuti y'umwanzi wa yago ndagisaba imbabazi pe icyo cyo kuba inshuti y'umwanzi na yago icyo cyo nagisabira imbabazi niba ari icyaha kuba warabaye inshuti y'umwanzi wa yago niba ari icyaha kuri yago icyo cyo ngisabira imbabazi uri kubyumva ariko simfata ko kuba narafashe snap nka iposting umuntu akambaza ati we n'umuhanzi wawe mugiye he ko dutegereje live yanyu ahita mwaga tugiye kwikoraho muri salo turabatamo kuko nabo ibintu yavuze ngo Natasha yambwiye ngo nguri muri salo ariko ibyo ngibyo ni iryoshya nkuru ngiye gusobanura ukuntu Natasha yavuganye na yago yego
yago mwese muramuzi imani yago mwese muramuzi abantu bamuzi biri person yago no umuntu ushaka kuvuga ati oya yago kubera ibi nibi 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 byagenze gutyo atemeranya nawe direct aho ngamugata mushwana nimuzongere no kuvugana ndabeshye soti ndabeshye bitewe nuko wowe wagiye ubona yago ibyo bintu ndabibeshyaho niko character yimeze nyine niba ikintu ikintu yuri negative yari post yumva kari positive ku kintu wari negative ntago mwumvikana kandi umuntu batumvikana ntago bagiye gumana kugirana communication uri kubyumva yaga icyo giye cyose nta kibazo twaye dufitanye ama herinete baramukozere tushe nibereye chat bamukozere tushe baramuconze umujama w'ikigande turabasezeye turigende tujye gukora live twabaze n'iminota twa tujye gukererwa amasaha twa twabwiye abanyarwanda tujye gukora live babanza kwikorana na wa mujama bari badirinze ko arayikorera kuri ya application wa mujama ama connections arapfa twanarinda aho nga ama connections arapfa biba ngombwa ko yago yizira kuri Instagram ye live kugira ngo a passing information yaratufite gutanga ndagira ngo mabwire iki kintu nivuye inyuma ndakibasubiriramo yago kubera ikintu muzi ni wa muntu ni nkuko ndi bubabwire story yose murahita mubyumva ni wa muntu bashobora kugubwira ati yo ese ni urugero urabizi ko Pazongo wo mugendana ari inshuti na Brian ibyo bintu bimubwiye turi muri salo aho ngaho twaye turi direct yatavuga ati yo Pazo hari ibindi biboro ngiyemo ibana igendere home ndaza kuvugisha late agashaka uburyo kimutandukana bigahita birangirira uko niko yagameze ibyo nabihamya n'abantu mu muzi muramuzi niko yagameze yamenye ko ari false information kuri wowe muhita mutandukana ashora kutagukatira cyangwa siki akabanza gushaka amakuru akamenya nibyo bintu bari kuvuga aribyo kuko twakoze iyo live twongera dusubire ku murongo twakoze iyo live ndabyuka sinzi ikintu yambaje yarambwa ati yarambaje mu kiganda cyo Pazo umeze uti meze fresh wabaye iki ntacyo nabaye uri live ndi live uri live kuri TikTok hari ha abantu bangahe 16 abantu bo kuri Instagram n'abashimire abenshi bagiye babonira live bahise baza kuri TikTok boom TikTok yanjye yarabagiye bari coding yago yicariye mu nebe hejuru bakabipostinga nene nagiye live kuri TikTok of course nange TikTok yanjye gire some engagement ko yago ni brand nigira kuri TikTok live nago yago nakubwiye ngo nago mwagirana ikibazo ngo mukomeze muvugana neza kubaza ibyo bibazo byose museka nta kibazo mufitanye nago ari wa mujamu faking a life muramuza ari real yagari real ni wi nange nahagarara ari real bya hatari ari real bya hatari birenze nuko mwe mubizi nagashobora kugusekera aziko wowe ari ikintu uri kumuhisha no nago bibaho icyo gihe cyose cya live twari tumeze neza nta kibazo dora ibintu byapfiriye ari naho mpamya ko Natasha ari ibyo bintu byose byatangiriye yago tumaze gukora live yarambaje live yari meze tena mbwira ati mana ku bintu byose ko twari bipanze of course mu bintu namusabye ngiye naranamubwira ati byo ibintu bya dabiju of course mufite issues zanyu ntubivugeho yigeza bivugaho yini wa muntu mani areke kubeshya ngo ngiye ngo nari igipeti ngo kiza ngo kikaryiwe ndu umuntu wamugiraga inama bro urabizi ko wabizi ko twajyaga inama tukagira ibintu dukora byiza mani reka kuza kuvuga ibintu wambonyeho wananyibeshyeho bibi urabizi kuri umuntu twajyaga inama tukavuga ibintu bizima kuri that live urabizi ko nagusabye nakugira ati mbabarira issues zawe na dabijo ni issues ziri personal mbabarira nuze kuzivuga kuri live uvuga ibindi bintu byose bikuri ku mutima yo dukoze live irarangiye yagakuyemo sheds ashyize hasi ajya chat bisanzwe aranamuvinga avantu ari nicaye andi ku kaveranda kiwe arigendera ubwo tayikuni yari yancatse ko njya live nahise nkira phone mu kadege kujya itagira umuntu disturbing ko ari ku wifi tayikuni nasanze yanyandikiye muri DM yanjye we ngo phone yawe kitariho we urumva nawe yari yambonye kuri live ya yago nago yarazi ko ndi close na yago gutya tayikuni ari mu bantu yago nanubwo yigeza bimbwira ari mu bantu ngo yago yafashije kuva Tanzania n'ibiki byose I'm sorry to say this kota ikuni yarabimbwira mu magambo amagara yambwiye ko nandi kumwe na yago nashatse no kugira negera yago kuko nago nge na yago twasinicinganaga narazaga niba ari umuntu turi kuvugana uri kumuvugaho ngashyira kuri loud speaker tukamwumva musubiza yago icyo gihe yarambwiye ati yo ariko mbere yaho yago mbere yuko tayikuni amagara yaraje arambaza ngo arambwira ngo ababarezi shanga babaza bankiraho ibyanga ariko kuri kwa kuzajya hanze nkuko akunda kubivuga bankiraho amadani yigeze ntera ibiki n'ibiki arahita mbaza amaze kuvuga ibyo bintu ngo akubundi brand uramuzi nge narakuruye nyine na icyo gihe ntabwo nari mbyitaye ari narakuye nimenya ko aribwo bari batangiye kumuha amakuru ndambwira yo brand ntabwo muzi cyane ariko tujye tuhurira mu kabari tu twize guriya green lounge urabizi neza ko ibyo bintu nabikubwi twize guriya green lounge nothing much nge muziho
Nanamumenye nyuma yuko ari we mufitanye saga z'umwana n'iki. Yagava aho ngaho yarari arikomereza ajya hirya. Tycoon amamagaye nagiye nsatira yago nashyize phone kuri loudspeaker kugira ngo yumve ibyo Tycoon ari kumbwira. Tycoon arabyibuka yambera umugabo. Arambwira ati yo umujama sinchaka kumwumva ari mu apeti bamenyereye egerayo. Navuye nka hano siga yagonje haraha muri veranda kugira ngo atumva nibyo turi kuvugana bitamutera umujinyi. Nyiri kuvugana na Tycoon harana mukupa. Nje ndahamye neza ko aribwo yarari kuvugana na Natasha. Kuko yahise ambwira ati yo uzi nibindi ndumva ashaka kuba ndi njenyine. Ndambwa are you sure? Arambwira ati ya. Bitansohoka. Nyiri kuvugana na Tycoon. Tycoon mitambwira nzo nukuri ndambwira yo bro yagumenya arakaye kubera ko ndi kugerageza kuvugana nawe ku bibazo byanyu mufitanye. Umbabare sinzabikiraro cyawe kuri yago kuko yago bishusha kuba waramubabaje nyine koko. Ndabyibuka ngeze no mu rugo namwanyeje voice note ndayifite hano. Nibo yo iri no mu Kinyarwanda. Umbabarire niba ibintu bya Tycoon byakurakaje ariko didn't mean it. Umbabarire kabisa. Mujama arambwira it's okay. Message ndazifite man. Arambwira it's okay ubuzima burakomeza. Aho hari kuri live. Live yabaye ku cyumweru kuwa kane. Telefone urumva yarabaye ku cyumweru. Amakuru mfite nuko yago kuwa kabiri nyine kuwa kabiri telefone nago yari iriho bari bagiye muri za process za ribu zo kureba niba koko afite ya makuru bamushinjaga wa mubebe bari afitanye saga kuwa kabiri ndishuwa neza ko aribwo telefone yavuye ko niwe holde nabonye post ye nabonye ikintu cyari cyo cyose kuri yago urumva nari ntegereje ko asubiza message yanjye kuwa gatatu yago yamamagaje nimero y'umukopine we uriya mukobwa bakundana arambwira ati yo mbwirira Vare ahamagara ino nimero ndashaka ko hari ikiganiro ya uploadinga twakoze ananzaniye mashini arishye ibintu nshaka kwikorera nitamamagara Vare mubwira nimero ahamagara communication done ubwo hari kuwa gatatu kuwa kane nyuma ya saa 6 nko mu masaa nandwe ari nyuma ya saa 6 saa 5 gutyo yago yamamagaje ya nimero nanone yaba mukopine yo that means yago na telefone afite yari iri muri ribo ibintu ngiye mvuga birafite facts ari naho ngiye natekereje igihe batwara YouTube channel naribajije se nabibwiye abantu benshi nawe narabimubwiye ko yabimbajije akimara kubona telefone narabwiye se yago how comes iko phone ye bayijyanye na YouTube channel ikagenda ibintu nabyo birimo akantu mu bigenzure na Dumba twaravuganye kuri izo issues kuko yago yandegeye Dumba mbere yuko nshira hanze arabanza aranyegera ko Dumba ni umuntu wumva mani thank you Dumba thank you so much kabisa warakoze kuhambera mani ibintu twaganire nyine wumvise ko mfite facts zanje nubwo wenda nanjye aho naho naguye mu makosa bikamviramo gukwitwa nyine umunyabyaha kandi nta n'icyaha nigeze nkora Ndumba yaranganirije aravuga ati yo pazo shana ni mpamvu ngiye kujya kugutaranga ntago najya kuvuga ibintu nafitiye proof yago yarakundegeye ambwira nuwo Natasha amubwiye amafaranga nako amubwiye amakuru ushaka amakuru ushaka ko Natasha umubwira icyo bimuteye guha amakuru yose nuwo brand naho natangiye gukora iperereza ryanje ubwo kuwa kane nyine nibwo yago yamamagaye amamagaje yo nimero yambwiye ati yo ibipapa radio yari yabimaye ni ibipapa nigeze nakundaga kubyambara ndiwe akarambaza ariko tukiraho ngaho tutaraharenga Natasha waramuhamagaye naramuhamagaye turaza kubigiraho nacyo yego yaramamagaye yarambwira ati yo ari papa nakundaga bisa nk'ahano nk'irikaro bya Louis Vito yakundaga kubyambara ntago narinzi ko ari ibipapa narinzi ko ari sandals zifite utumenyetso nk'uto twaba turi kumwe to ka Louis Vito ibana mani nyine narabyambaraga ndiwe cyane iyo nabaga ndiwe nyine nigeze kubyambara mbyambaye ngiye kujya mu rugo ndinda naha nabikuyemo nanone arambwa ari ku bundi bipapa byanjye warabikunze uzabijyane ndambwa ibipapa ni byiza kabisa bipapa ndabigumana gutyo umujama yamamagaye ambwira ati yo none se kejo nzacomoka mamagaje indi nimero ya mukopine we sije ko ejo ndashaka gucomoka wanzaniye bya bipapa byanjye ko mbikeneye ndagenda n'umutima mwiza ndavuga ati wenda mani icyo gihe nashimiye n'Imana ndavuga ati wenda umwukura ura nyine umwukura urasukuye ubwo yagamamagaye ubwo turacyari inshuti nta kibazo ndagenda mani ngezeyo arambwira ati yo nafunguriwe n'uwo mukobwa ndamusuhuza ndagenda arambwira ati yo genda rero zamwe tuzabyo bipapa binkiri ari muri cya cyumba wararagamo ubundi uze tuganire genda umutima utari hamwe ndaza nambara ibipapa ndaza ndicara ntabwo twicaranye gutya kobwa yari kuyi mukobwa yese do space ajya muri sarara nsabye kugabanya volume ya televiziyo ambwira aya magambo ngiye kugusubiriramo nani minota mike twaganiriye nako myinshi twaganiriye yarambwiriye bro wowe pazo mujene nkunda mujene nubaha nizera ntago narinzi ko ari wowe muntu ushora kungambanira
yo bro nari mfite na telefone mu ntoki bitakira mu kadege nkira hasi niga matwa umujene nje ndi wa muntu ugira discipline yo ku rwego yuri kunganiriza yuri kunganiriza nguha umwanya koma ne expecting akuraza kuma umwanya nakubwira nange ibyanjye abantu bose tuziranye barabizi arambwira ati nago nari nzi ko ari we muntu bashobora gutuma umusatsi wanjye ibyo bya boxa n'uburoso byaje nyuma sinzi naho byavuye bashobora gutuma umusatsi wanjye ndavuga kamon bro arambwira buretse gato kugira ikintu uvuga ukaza hano tugasangira urabizi ko mu gihe cyose twamaranye urabizi ko niba ndi umuntu mubi urabizi niba ndi umuntu mwiza urabizi ariko ngiye mu gihe twameranye ndabizi ko nakubereye umwana mwiza buriya yago ni wa muntu uri ruriyo byatari kuburyo itakubwiza ukuri byabana ngombwa akagutuka ariko ko ngiye nje ukuntu ni brandinze mu bantu b'inshuti zanjye barabizi ko nari nagutuka kuva wabaho habe n'igicucu kwa kundi twa turi kuri blaga nago ngiye nzi gutukana sinkubeshye wenda nicyo yagendeyeho ni yantuka ariko nyine yari yarakaye yababaye yambwiye ibintu bagiye bamubwira bigenda bigaragaza ko nyine hari chats nagiranye na Brenda ndabizi kugenda uvuga ko twari muri salo ibiki n'ibikigenda babwire n'ibindi nacyo bitwaye igende namwa bro give me a minute arambwira ati sohokere man nta kintu nshaka kuvugana nawe wababaje umutima wanjye igendere igendere ubu nawe ugiye kuzajya umbona nk'abantu bose uzajya umbona wanyishyuye nuko yambwiye ugiye kuzajya umbona nk'abantu bose ugiye ku muntu usanzwe kuri njyewe igendere nyine warakoze ndamwa bro give me a minute bro ni gute ushobora kubaranga nta kintu nshaka kumva cyawe nta kintu nshaka kumva cyawe ibyo abeshya ngo nari inyariye ngo mbiri cyuya nta nubwo yanteza amatwi even a single word ijambo navugaga ni give me a minute kuko nje nago nshobora kuvugira hejuru utama imburenganzira bwo kuvugisha uri kubyumva man imbonye binaniranye handa atangiye no kumbwira ngo ashobora guhamagara umujene wakansohora nahise mfata inzira ndisohokera inawe wafunze igipangu mani ndacanga nyikirwa mviwe nagenze urugendo sinshaka kuvuga ahantu yari atuye ariko nagenze urugendo rwo kuviwe ndinda ngere gacuriro kugacuriro ari kuri yahandi his excellence aba nibagiye ko mfite no gutega moto mani nyine byarancanze mba ndacanga nyikirwa bro ariko ndavuga nakundi ndaza kumenya ibi bintu neza cyo cyo ndabyibuka nahise mpamagana na Brenda kuri Snapchat niyanyitaba aza kumvugisha ndamwe amanda ashaka ko tuganira mana ari ikintu kimbayo kidasanzwe Brenda nyimu mwanya aranywepa kwepa ndamwihorera arabyibuka nawe ngira n'umujinya ndamubroka ahantu hose ndamubroka ndabyorani ha mahoro urabyibuka ko mu minsi waje turi kumwe na Vale na Mavide turi kuri set ibyo bintu nabikubwiye urabyibuka naraje nyine ku munsi wa gatanu ibyo byabaye ariko wa kane ku wa gatanu Mavide tuni muri Genesis namu nigeze mbitanganiriza mani nibwo bwa mbere nicaye muri Genesis ntazi nibiri kujya mbere iki abantu bari bari hari barabizi mood narindimo ku wa gatanu nibwo nakiyarinze eya numva umutima wanjye watuje basha kubibwira Mavide n'uwo Vale n'abantu dukorana bose barambwira mani ihangane nibuze ko utabikoze nyine ihangane ni umutima wawe utagucira urubanza niko kwisi bimera umuntu ashobora kukwibeshyaho you never know iturize nyine nakundi yari inshuti yawe niba atagishobora kuri inshuti yawe byihorere mani ndabyihorere numva ko binarangiye niha amahoro ndituriza noneho Dumba yigeze kumpamagara kuko Dumba agira nimero yanjye Dumba nawe twatangiye kuvugana muri icyo gihe Kenzo yari ari mu Rwanda ko Bruce icyo gihe Dumba yamushinjaga ikintu cyo kwiyemera kwa promoter niba ubyibuka icyo gihe Bruce arampamagara ambwira ati yo nabonye uri kumwe n'abana ba Bruce Melody ba Kenzo se Bruce bimeze bite bafitanye izi project nk'umu blogger bakeneye kumenya makuru nibwo na Dumba icyo gihe twamenyanye nibwo twatangiye kuvugana for that long Dumba twari tuje tuvugana Dumba yaje kumpamagara arambwira ati yo bimeze bite ko yago yakundegeye ngo mwashatse gutwara umusatsi w'ibiki n'ibiki ahubwo ibintu niba bitangiye kujya mu mabloga ahubwo byafashe indi ntera Dumba twavuganye almost 1 hour n'iminota nka 52 nibiri gutyo ndi mu marange nagiye hepfo gatoya mfata ahantu hatuje turavugana byatari n'abantu twa turi kumwe baransiga muha facts zanjye mubwira ukuntu namenyanye na Brenda mubwira ukuntu namenyanye na Yago muha facts zose arambwira ati puzzle hari ibintu ugiye umbwira bimwe na bimwe bitewe n'ibintu twagiye bituganira byinshi nkasanga koko nibyo narigeze kubyumva handi hana aribyo niyo mpamvu mbashe gutiza ugutwi kwanjye niyo mpamvu ngiyewe nkuko bari bamutsabye ngo nkwanike ntari bukwanike ahubwo wowe unbroking a Brenda aguhe nimero za Natasha kuko Natasha nange simuzi muganire mumenye icyatumye ibyo bintu byose biba yo mpamagara na Brenda abanza kunyima nimero ya Natasha uwo nguwo yaje kuyima nyuma nana yibonye nayisabye undi muntu kuko hari undi muntu wambwiye izo saga ngo yazumvitseho mu bakobwa
bagena bakobwa b'incuti z'umukopine wa Yago musista nashatse ku mentioninga ndambwa ncakira nimero ya Natasha ni nimero ya Natasha nkayisha nayihize nk'icyumweru ndabyibuka icyo giye nayibonye turi kwa muriro najyanye najyanye na muhanzi w'incuti yange Chris Hard yagiye kuri codinga nibwo nayibonye yo mpamagara Natasha muri discipline nyinshi kugira ngo atanankupa kuko buri umuntu uje umubwira ibintu bimutera umwanya arijya kubwira nabi. By the way, Natasha yanyitabye akimara kumenya ko yakora azi ko ni incuti ya Brenda. Of course Brenda sinzi gahunda yari afite kuri Yago ariko numvaga afite umujinyi ariko kuko yako namugenzeho gaci nkamwereka discipline yarambwiye ati rero mwana wa mama nge nta kintu dupfa nta nubwo tuziranye ariko ibintu byawe by'ibi bintu byose nabwiye Yago uzabibaze Brenda ni ubizi uri ko byumva nyumva problem cause ari Brenda still bitambyihorera Brenda urabizi nta kintu dupfa ntago ngiye kubeshya ariko ibintu ndi kuvuga nawe narabikubwiye ngiyengerageza kuvugisha ukuri yo ubwo menye ukuri kwanje umutima wanjye uratuze menye ukuri ko ahantu ibintu byavuye wabibwiye Yago ndakarikira nibyo byose nje nkubwira mu kiganiro yewe nibyo byo muri Sarosina ninzi ko Yago yabikontaho nuko yabivuze mu kiganiro nabwo bigaga ngombwa ko mbigarukira kuko nzikaho nacyaha nakakuri ariko bro bambandi bamblanzinze nk'umurozi nk'umugambanyi na mu minsi ishize ndimo hano gukliaringa izina ryanje pazu nagaruka meze tutazagira n'umuntu twongera guhurira DM yanjye tutazagira n'umuntu duhurira mu nzira kangirira nabi cyase akamfata nabi akambona nabi abantu nge kubgamahirwe by'abantu banzi baranzi bro abantu banzi baranzi ariko ndi kubwira abo batanzi I'm clearing my name nacyo ndi kwisobanuriramo nakintu nsabamo imbabazi nacyaha nakoze uri kubyumva cyane yuko nubwo bavuga ko nagambiriye kubikora ariko sinigeze mbikora nacyaha nakoze I'm not here to beg forgiveness nago ndi gusaba imbabazi bro ndi hano gukliaringa izina ryanje ryatanishinzwe mani mumbabarire kabisa tutazajya n'umuntu twongera kugira n'icyo kibazo ndakeka ku bintu byose ndi clear kereke ikibazo uri bushake kumbaza yego sasa ibyo birarangira usubira mu buzima bwawe usanzwe bwa buri munsi yagumwikuramo utangire ibya ukora umunsi ejo bundi noneho ari kuri kiganiro ujya kumva umva uriyumvishe yego umva avuze ari amagambo umva kuvuzeho gutya na gutya first of all waruri yuji wabyakiriye ute mute wumvisha umeze ute sasa mudu none yese igende ite ako kanya nagiye Uganda first of all papa si yari njyanye yari ugufelicita inshuti yanjye Dikenzo murabizi kari presidential advisor mu bijyanye n'ubuhanzi niko nicyo cyari kinjyanye first and foremost icyo na ariko naga ricyo kintu kingenze cyari kinjyanye hari umushiti wanjye nakubwiye w'inshuti yanjye wo muri team Dikenzo nawe umufana wa Dikenzo bya hafi w'inshuti yanjye n'umunyarwanda bamwita Kuri Semason n'umuhanzi agira n'indirimbo z'inyarwanda niyo binashoboka mugende mu murebe rwose mu supportinge nari mfite kwa attending show yiwe noneho ndamubwira sasa rero ninza ne show yawe yegereje ntago bizakunda ko nibonanana na Kenzo ko Kenzo buriya turagendiwe tukayisanzura tukajya kuri ofisiye tukajya mu kazi ke ariko Kenzo kumubona kwera ukuntu bari bize biba bigoye ushobora no kumubona amahushu kukamusuhuza gusa kagwa yewe pazo uri muri Uganda bikarangiriraho ngaho Kenzo twabananye kwa kabiri nagiye Uganda ari kwa gatanu ubita weekend nagiye kwa Uganda ari kwa gatanu ubita weekend Uganda kuwa mbere kwa kabiri nibwo nabonanye na Kenzo arambwa yo urimo nyine yakubwiye urimo ringo kubwira turi muri Kampala ndimo kabisa ebana congratulations abantu tuvugana nabo mu Rwanda bambwiye ati congratulations nsuza abantu bose bafane Dikenzo bo mu Rwanda inshuti zanjye baba mama bamukunda murabizi narabatumikiye arambwiye ati abantu banjye bambwirira ati ebana ibyishimo gusa cyo giye bari kumufelicita ni show yabaye ya danje yari kuri jam session nkuko bisanzwe nayagarabizi namuhaye connection yajya yamana araririmba nago mwabonye amafoto n'ama video aririmba muri jam session kwa Dikenzo ninde se waguha izo connections bro ninde wa gukliaringa ibintu byose ukagenda uhitufata microphone uririmba banagufata amafoto y'ubuntu n'ama video y'ubuntu kabona ibyo postinga that's me umuntu waje gutanishinga izina rye bro ibyo byose ni ngiye wabikoze urabyibuka umpamagara umbwiye ati yo imunsi ni kwa kabiri ari jam session mfite umwanya mfasha ngereyo ndagufasha ugerayo man ubwirira abantu ngo ni ntashima ariko nawe niba ushobora kudaha gaciro ibintu byose nagukoreye ukaza ku blandinga nko numurozi ibyo binago mbifata nkaho bifite agaciro mani warambabaje sinkubeshye nyuma yuko mbabajwe nuko mbuze ubushuti bwawe ariko nawe ubwawe warambabaje pe ibintu byose nagukoreye umubiri wanjye nagusasiye kugira ngo nyine ibintu byawe bigende neza akazi kawe kagende neza urabizi ugaruka mu biganiro mani narakubwiye ati dufite isoko dufite Yago TV show abantu barakubabaje yega abanyamakuru nago bari gukora ibintu biri clear abantu niwe bakeneye nago bakeneye abanyamakuru uhayaringa mani kandi ko kurabizi ko wagarutse
twari dufite gukorana ikiganiro cy'ambere nka Mavid and Pazo dufite gukorana ikiganiro cy'ambere abamo gutererwa abanzi cyagasana urabizi ibiganiro byabanje yagakigaruka mu biganiro hari nitwe twari gukora mbere gakurikiraho gasana gakurikiraho wa mu sister w'umusilamu twe twakereyemo gato ko ya Mavid tuza nyuma bikubyumva tuza nyuma ya gasana turarecordinga bikubyumva ndi mu bantu bashyizemo imbaraga nyinshi kugira ugaruke mu bintu ukunda mu bintu abantu bagukundiye ariko ibyo byose iyo utabinyubaha ukaza kumvugaho na false information uryoshye inkuru ngo nari inyari ibi kibyo bintu birambabaza cyane abantu bari bari muri genzi ku itariki 27 z'ukwa gatandatu bangoga Yves Gahima ba Mavid ba Tony bani inshuti zanjye twa twicaranye muzaze muvuge niba mwarumvise mpumuri inkari wende nuko inkari cyangwa se mwarabonye hari kizinga nari mfite uvuga umuntu w'umugabo ngo yari inyariye mani ibyo ni sebanya bro ntuzanabyongere ngo ndagusabye so rwose ntuzanabyongere ubwo ngubwo ebana yago gatandatu urumva byarakomeje jam session irabaye miss lisu ni session y'umushuti wangiri kwa gatandatu ndabyibuka navuye n'ahantu nararaga aho ngaba mu mazu ya Bayi Dikenzo njya kurara kuri hotel yiwo ngo Chris Emerson mba ndi kumwe nawe kuri hotel okay aho byabereye mani ikiganiro kiri ku premiering of course nari nkumbuye kubona yago avuga kuri ibyo bintu kuva yambutse igihugu anambuka igihugu that night nari ndi kumwe n'umujama bita DJ Costo Musabuzi inshuti ya yago mwawereza voice note yago nk'umuntu tudafitanye ikibazo ndambwira ati yo I know you in Kampala whatever going on bro you know tuba turi kumwe nawe no matter what happened ndi kumwe na DJ Costa ebana turi hano Buziga kwa Kenzo turagusuhuje aranazumva aranyihorera njye mbonye unyihorera voice note cyangwa message mwanikiye mitanzisi ukimara kuzisoma ndazajya no kuzitwaza ngo mwihomaho mitanbisiba mu gitondo ikiganiro namenye makuru ko bari bakoze ikiganiro mu munsi nyine kuwa gatandatu nibwo ikiganiro cyasohotse uri kubyumva kuko Vare yaranyandikiye umujama n'inshuti yanjye arambwa semana ibintu yaga kuvugaho nibyo arambwa se Vare tutagiye muri byinshi wowe unzi koko aho uri kari nge wahakugejeje wowe unzi ibyo bintu nabikora wowe ukunzi judging uvuge niba nabikora cyangwa ntabikora arambwa ati nange ejo dushooting ikiganiro nari kanze pe impamvu ndi kubikubaza uwo mukameramani we Vare kuwa gatandatu ikiganiro kiri ku premiering nari ndi kukireba ikiganiro kiri ku premiering nyine uri kureba aho gitangirira nyine nagushaka kugisimbutsa ibiki ndavuga ati okay kuko turi gutegura show inshuti yanjye hatsinzige tayitaza kuba nkireba bro nani ubwo abafana batumye ngiye ndindira ikiganiro urumva turi muri preparation iyo ya show inshuti yanjye ni ngiye wari organizer chief organizer w'icyo gitaramo ariko stress nari mfite nani ubwo igitaramo cy'undi mwana cyagenze neza ntago nakoze akazi kanjye nkuko nagombaga gukora nubwo yego byagenze neza ariko ntago nakoze akazi kanjye nkuko nagombaga gukora kubera izo stress ubwo rero kuko amakuru yagendaga kuva yago yava mu gihugu ibiki sanga aheze umugoroba nka saa sita gutyo nibwo Kenzo yanyandikiye arambwa yo bimeze bite aho still in Kampala nabonye umujema waba ari kumuvugaho ibintu by'abantu bahanganye ibintu bya politics ibintu bya tribal talks bimeze bite nk'ijama yawe ijambo rya mbere namwe yago nago turi kiri inshuti nyibimubwira ahisamo amagara Eddie Kenzo mwenye ubu ni ibintu biba bitangaje hano Kenzo araza mukamukoresha interview mukamubaza ibyo mushatse byose ari kubundi Kenzo Uganda ni umwami bro nanjye w'inshuti ye kumubona mba ndi kuri program cyangwa se kumubona amahushuka nkaba nabwira abajama yewe muri hehe nkagenda nkatamenya ahantu bari nkahita musuhuza gutyo ni umwami bro nagaboneka nyine ni brand ikomeye cyane abantu babizi barabizi Kenzo ahitamamagara arambwa ati yago nago mukiri inshuti mwapfuye iki mani mubwira story yanjye nkuko nayibabwiye hano ibintu byose ya long jya n'ukuntu twamenyanye ibiki bya concert ye kubw'agahinda k'umutima wanjye ndabyibuka nararize that time umugabo mugenzi wanjye yumvise ndize mani byanciyemo sinza aho byavuye nararize gahinda karanyishe kuntu njama nahamubereye mani for all that time bikarangira bigenze gutyo gahinda karanyishe amarira araza kiniga kiramfata ngiye kiniga kimfashe simbasha kuvuga yasambwira yo Pazo uri hehe nze nkurebe sasa bazijoro ndambwira ndi hano na hano ubwo muri uko kunkupaje kundeba dumba nibwo nahise mwohereza voice note nyifite icyo kiniga ndambwira ati yo nabaye voice note mu kigande ndambwira mujama nk'uyu sinzi ko yakora ibi bintu byose mbimunyuramo ko yarabizi mujama ibintu nkoreye nago bibaho mana abantu bari kunyataka ama voice notes dm zanjye kuva nimugoroba ikiganiro cyasohuka kuva saa 12 nari ndi kwakira dms zimeze nawe kuko yatanze handle yanjye na nubara abantu bakireye no munsi bagata banyataka uri kubyumva
ubwo Dumba turavuganye Dumba ahitamo amagara ambwa ati yo pazo nakumvise penda kumva ariko se mbabara wibikigorye nge ni recordinze video ndi kuri rubyibuka rubyibuka di video ya Dumba arambwa ati arani ntegezanje nye ariko naje gusanga ndu murezi kankubaza ikibazo cy'ambere Dumba I'm sorry to say this yago a following abantu bangaye 12 kare twabihozemo urabize a following acho abantu 12 kubera icyo utekereza ko yagacobora following abantu 12 bonyine ikizere kiwe mu bantu cyane yataye ikizere cy'abantu kuburyo nta muntu yizera nyine yizera abantu yizeye ko bazamugirira kamara hazaza cyangwa se bafite icyo bamumari cyangwa se ari ishuti ze cyangwa se nyine ari abantu bafite akamaro ku ruhande rwe abandi bose nyine ibyo bamweretse yarabibonye so wowe urinde rero niba yagatam followinga ari nge mu bloga wambire murwanira ishyaka uri kubyumva Dumba nuko yambwiye tuganira ibintu byinshi arambwa ati wowe ikintu nakubwira nujya kuba YouTuber nubundi bizagaragara nkaho ugiye kwigaragaza neza ibiki n'ibiki niba ubishoboye uzakore live posting tuzakatemo ibyacu dukliaring izina ryawe kuko ngenda byumva ko kurengana nkuko wamaye kuri kwawe hanyuma niba ari ibimenyetso bigushinja nawe bizavayo bikwatake nuko Dumba yambwiye Eddy Kenzo yangira inama ebyiri nyuma y'ibiganiro twagiranye saa 11 twatandukanye ambwira amagambo abiri genda ukore interview ukliaring izina ryawe kukurura cyari umujene wiyubaka witandukanye n'ibintu bagushinja cyangwa se uceceke niba wumva nacyo byakugira ikibazo ariko uko guceceka naracecetse uyu munsi turi kwa kangahe munsi turi kwa gatanu already harabuye munsi umwe ngicyumweru cyuzura ibyo bintu bibaye cyo genda cyeka gihagije abantu kunyataka nkicecekera abantu kunyataka nkicecekera mukaza ma DM yange post zanje za Instagram ga commenting aho TikTok ngaho mwarampostinze mwaranyanitse muranyataka mukanuka hari inshuti zanye nazo zatangiye ku blaming for that narabwiye ati nge I don't owe you explanations n'umuntu wongera kubimbazaho ndamuha link iki kiganiro afata umwanya we bimuvune nawe ajya kumva kuri kwanje niyumva kwiye judging it's okay nge nta kibazo mfite I'm clearing my name I'm giving out my truth man ubwo ngubwo nibwo nge nafashe umwanzuro wo kuza urabizi na muntu ndibukora ni kiganiro nawe tutari inshuti atanze kuko umuntu utanze araza kumbaza ibibazo by'ubusa bikubyumva niyo mpamvu we nakubwiye ninjoro turi muri Gens Comedy ngakubwiye ati ubu noneho twakorana ikiganiro I'm free that's me nuko story yanjye yagenze keretse niba ari ikindi kibazo ushaka kumbaza byose bimaze kuba ubonye sagira abaye uhisemo gahunda yo guceceka kugira ngo we kwiteranya n'abantu cyangwa utanavugirana n'ibintu bitari na ngombwa kubera n'uburakari n'umujinya ariko igitutu cy'abantu ama voice note ama video bari gukata mu biganiro bakohereza twita bakwanika waravuze uti reka mfate decision nk'iyaringe izina ryanjye niriyo somo rikomeye wakuye muri bino bintu niriyo somo wakuye mu bushuti niriyo somo by'umwihariko wigiye mu buzima isomo nigiye muri tureke ubuzima buzima bwo bwangisha ibintu byinshi oya nyine ubwo bigendeye kuri no story naga ari ubuzima muri rusange yego bigendeye kuri no story ikintu nakubwira cyo nuzaba ufite inshuti yawe ikintu nabonye muri story yanjye nuzaba ufite inshuti yawe uzi neza ko iyo inshuti koko ari umumaro kuri wowe sino kuvuga ushaka ko utaguha amafaranga ko nge nago nigeze nsupportinga yago mu buryo bwo kumuha amafaranga ko arayandusha ubyumva ariko byibuze support na love namweretse mana ikintu gikomeye cyane nazagira umuntu nakwereka urukundo rumeze gutya nkuko wabize ntuzafata umwanya wawe wo guha agaciro ibyo mupfuye kurusha urukundo n'ibintu byiza byose mwanyuranye niryo somo n'iki bintu byanyigishije ikutumva amabwire ibintu nk'ibyo man it's not fair nago nakabaye ndi hano ndi kwisobanura hejuru y'ibi bintu man wena nakavuza tumubano wacu nago gikomeje kandi iturize nyine nikomereza ubuzima ariko nanone kuza kwanduza izina ryanjye mu bintu byarangiye bidateze no gukemuka ngo twongere tube inshuti kuko njyewe ndakubwiza ukuri na usibye no kugira no kuba inshuti nawe nta kintu nshobora kongera gukorera yago mu buryo bwa support ndi hano kuzajya ndebe ibiganiro byawe kumva imiziki yawe kuko ndayikunda imagine uraho ngaho mani nge n'ikintu nge na nakublaming aho urabizi tugikorana mani twakoranaga dufite imiziki dushaka gukira hanze myiza ufite sama hits zigera ngo muri eshatu sinzi izindi wari codinze uraho uri gusohora indirimbo icyurira abantu muri business ya music okay ubisohora kubera amaranga mutima yawe na n'ukuntu ukora ariko muri business muri musically
business ikari nago yabikuye ko ubu ufite indirimbo nziza ngo zibike nago bibaho uri kubyumva nyine twarakoranaga neza mani wirengagiza ibintu byose nta kibazo nani cyo bitwaye ariko ibintu byanyigisha isomo nta kintu na kimwe nteze kuzongera narana kwani followings everywhere je byaba nakwani followings nyuma yuko mbwi ibyo bintu mbonye kudahaya agaciro urukundo na support naguhaye nahise nkwani following everywhere urabizi nago nyigu following nagaruko nkwanze mani nago agahaya agaciro urukundo na support naguhaye ngewe nuko niki buzima bwanyigishije ya mani none se ucheka yuko muri wa mwanya wamubwiye ati give me one minute iyo guhereza umunota umwe wo kugira ngo uyiregure ibi byose ukeka ko byari kuba cyangwa ukeka ko atari kukobera n'ubundi yari kunyumva nanubwo nashaka ko ngiye mbabaririre none se hari uruhare nagizemo kugira ngo ayagama amagare anzaniwe tube inshuti hari uruhare wigeze wumva nabigizemo niba narabigizemo uruhare narakwiyomyeho nkamenya aho ubuze ubivuge baranyihamagariye WhatsApp call kuko nago yagajye akoresha phone call WhatsApp call yo urihe ngwino gutya na gutya nk'inshuti tuganire uri kubyumva naki nago nakubwira ngo byari kongera kuba ku bibano wanje byivuze ari kugenda kamenya ukuri ariko mugere ntangiye kubona nanjye ndawutinga nzi ko njyewe ndi umunye kuri kuri wo ndi loyal man I was loyal 100% loyal ni mpamvu ngiye nigeze nkubwira ko abo ngabo bose uwo ngo Brenda tuvugana nuko nari mbizi kumenye ko tuvugana wahita umpushinga we yago ni kameze baramuzi mana ukunameze ntago ari ibintu byo guhisha baramuzi yamenye ko umwanzi we yo muvugana ebana ntago ba close you mushobora kugira na business nakura ba Sky tuna ba makacha baje kugira ngo views ziboneke murabizi ko mwese mama muri business kubera iki iki kiganiro tutakijyanye ngo gishyire ku Instagram kubera ari business wagisize kuri YouTube ni business rero nago nakublaminga kujya gushyira mu turyoshya nkuru ngo nari inyariye ngo usuzugura satani ngiye urande ukambonamo satani imagine bazo tugere ku musozo niye namo aha aba big energy cyane ko aba big energy nama mbahari nayo leta ibaha mureke kuza mutuka abantu ngiye n'umuntu wangira kuntuka nago nzi gutukana ariko ndasiba iki message cyawe kandi birakubabaza akibiki message sa singusubize ngeze ngumwa na message urabona yagukuna meze yagware characters duhuriyeho na message sinshora kurya umuntu sine wenda yayikurya ariko nge sinjya ndi umuntu sine ariko niyo yayikurya asoma message zawe sinshora kurya umuntu sine cyo ni kimwe sinshora na message nimwe gica kuri platforms zanje zose ntajya nsoma habe nimwe na muntu rero nihorera abambendera nabasubije for the first 2 days ariko ntago nzongera kubasubiza you are free to judge ikiganiro ngicyo urakirebye urinzu ugera kuri uyu munota wumva niba uri umuntu uko kutekereza umve yago ibyo mvugaho cyangwa se wumva ibyo mvuga ni uburenganzira bwawe nge ndi hano kuvuga ukuri kwanjye mbohoke nibyo na yindi nama bagira mureke kuza mutuka abantu barabujije gutuka abantu ariko nago muri kubyumva none ninza abantu cyo koza nge nzajya kurega nkana batangira ikirego ni umuntu nzi ko nzajya gustalkinga nkakurikirana information ze nkasanga turaziranye we nzajya kukurega nitwaje n'amazina yawe kuko nago nishimiye umuntu uza kuntuka ngewe yamana niyo message yanjye kuba big energy nago narakaye kunuka uri mana yamana yego mana yego mfite agahinda ndarira kandi nago narize yego rero nagahinda mfite agahinda narakarenze nge naje gukora ama interview nafashe risk yo kuvuga ngo kizaba cyose simbyitayo kizimwe mu nama nigiriye niyo kudasoma comments kuko comments zana kumena umutima umuntu uje kuvuga ibintu byawe ko byagenze birimo na facts n'abashaka n'ibimenyetso bibahe umuntu agahita azaba eh nago I know na boya uvuze muri comment mu kiganiro kuri Kinyarwanda n'ubundi ngo washatse kumuroga ngo nagwaza ngo uvuge ngo nashatse kumuroga ngo wemere icyaha ariko se kankubaze nge kanguru kanago yabivuze bivuze ko yantumye umusatsi we kankubaze sote kankubaze ngewe pazo ngewe Patrick nkuko babivuze niko nitwa binsabizihe mbaraga cyangwa binsabizihe kiguzi kuvuga ati iki kintu naragikoze wenda narashutwe wenda bampaye amafaranga mwemera icyaha nkasaba imbabazi hari ubutwari burenze ubwo ngubwo mani ariko umuntu akaza akavuga ngo n'ubundi ngo nago wabyemera nge se manganye nawe we niba wabyemera uzaza ubyemere
abantu bivugira ibintu bibashatse mana abantu bivugira ibintu bashatse ariko ngende hano gukliyaringa izina ryanje nago ndi hano kuburana n'umuntu wari we wese mwivugira ibyo mushatse tsoke imwe mu nama nigiriye n'umwanzuro nafashe sinongera gusoma comments n'ushaka kunukuze muri DM kuko comments naje gusanga hari nabantu nagiye imbona by the way mwebwe tujye tuziranye ugaca mu yindi email ukaza muri comment uga commenting nababonye ndabazi kandi mu ngendo iruhande kandi ngenda na abantu bose tugendana murabizi cyangwa se bana muntu tugendana w'inshuti yanjye icyo nzi cyo ushaka kunkeneraho help ngo nyimwima ariko uzamenye kutakiri inshuti yanjye n'inkuvumbura first of all nuba wanutse nge zarya screenshot nerekana email yawe nerekana n'amazina yawe nzakurega nge ni mu gihugu kiremereye amategeko ejo bundi nako ibyo tunabyihorere bro yee nuko bimeze Na kibazo mane winyihanganisha narihanganye pe na ni kibazo mfite pe na ni kibazo mfite abantu babyumve na ni kibazo ngiye mfite urakoze cyane sote urakoze nawe mane namwe dukomeje kubana umunsi ku munsi reka mbashimire ni DC TV naho ngiye nitwa Sot Official Jabres DC TV Rwanda